ajyayo aje gutabara umukobwa bamushyizeho cuma sindi dore umusore kuri moto sinzi bagabo bamufashe muve mu nzira kuri sheri we dore umusore sinzi niba ari buhagere mu gihe kuri kiru na lebe you miss once you miss out we araje umusore nuko parike avayo bigabo byaramubaze reka tugende sha fayu to fayu nuko aza geze hano geze hano umusore usanga abantu bashungeye dore ngo arasanga sheri we DC bamufatiye icyuma umusore ararakara umugore wazaza ko umugore wazaza jakarungu subira inyuma subira inyuma za gushaka abagabo to kwiruka ni ko sha mwangekera mwe bariruka bacyaho bacyaho n'abakurikira ra ba ku ri ki kira to mama mama makaka gasiya shira ku ruhande cyaho nerekera to tic pati badiri kuru cuma jyawe jyawe datawe to mu birahuri umusore ndamikina pite sura araya ngiriza kiraseka itaba telefone itaba telefone sha cyabesale uri kwishimira kuba indwari birakunejeje abe ek taraf teri bhabi hai to dusri taraf teri hone wali umugore wa mukuru wawe ari ku ruhande rumwe bibi ndetse n'umugore wazaza hawe nawe akaba ku rundi ruhande nashakaga kureba kirtu bachayega kisko ese urahitamo ninde wahitagamo guta ninde warushaka gutabara biraza kugutwara iminota 20 ugera ngo ugere aho umunamukazi wawe ari genge or muje 5 ariko njewe n'abandi yo mu minota 5 iminota 5 gusa umugore wa mukuru wawe nabamugezeho biko bacaga cell phone rack ngaho komeza ukubite tipu nimba arizo biragushimisha mukanya umusore acyaho ageze hano imbere asanga moto ye bayishumitse bayishumitse to mujinya to we to to kigabo kigiyeyo DC uyu aracyari gutanga ibimenyetso to musore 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 sara yaje dore wa musore dore wa musore dore wa musore to mama to wa musore dore wa musore dore cyo bise kudoda to dore wa musore to dore wa musore bayu ati tanga bikunde agomba gutabara abini abini kuri kintu narebe to dore musore nga ratoda sinzi ya cyerebo to re ku tota mugari modo to kibona bamaguru kibona bamaguru ageze hano ari karamanza ari yumvira ubune no munyagihugu no munyagihugu kandi ngorera leta abona police yitiza imodoka ya leta cyangwa imodoka the police aratangira mbabwiza ukuri iri ni ikosa rikomeye cyane utazana bitinyuka ibaze none uyo byuka genda muyo leta ya mbaye sora cyo iki ya gitifu wayigendamo nta kibazo iyo musirikari ntibibaho saa saba bakigera hano jawu polisi zirabazenguruka mama we to kirayakanura polisi zirabazenguruka we mwegereye bana bwangu sarji nyakubahwa mobile unit cyane kwakire telefone party office ane wale bari kuvuga yuko hano basize igisasu isiliye kisene kubera ko bamenye kugiye kuza gusura anga caller ne kaha aapki jaan bachaye uhamagaye atubwiye ngo nituze tukurinde kon caller ninde wabikoze ninde wahamagaye mama we sambal deya to ni modoka sasa kona karayita
Ninji wahamagaye makaka ndeba uko uri bumukoreho polisi zirahari unit zose mu nyumbe umusore sasa yatangiye kwibuka uko byagenze Vikram Chief Beast yake cyo onde ugiye kumuyobaza mukuru uyu mugi Vikram Chief agiye gusura kuri station kandi bateze ibisasu mugi wakirikare mumuhagarike umusore ni umunyabwenge niri matango iramodoka yagiye marabikwiriye ijama bakorera igihugu gusa Ichichara ya kanu yewe Aragia magara Kya kata Muko nakubwiye Nabwa mukora wowe uri makaka Uranyumva Ushaka umusobanurira se Nuko mureba Ichi ko n'umwana witonde Nyakubawa Ichiza no kwaza no tukagenda byihuse Amatora giye no kuyi Komisona gushyizeho n'ibirego Sawa Bacao Bagenda bitegereza Ndibyatinze Avini avayo Muramukazi we Akaba umugore wa mukuru we Adi Uri gukora iki hano Me Ya office ni gaye Nabwigeze uja ku kazi Peski baje se to yayo Niyo mpamvu ndi hano Ari ikibazo cyabaye kuri software gikomeye Ikibazo gikomeye pe Ab sab solve ho gaya Let's check him utse yego Miri bike Ariko moto yanje Rabu wiye ik Yangi ritse Niko Biraza utkwa ni misi kugira ngitungane Twashana mu rugo Sawa Ngwino tugende Ndi byatinze Baratashe Namaste Umeze ute Itni late Mwese komera na masaha Kalmerik ex Biti kizame mu gitondo In look sab mujhe Baje kumbasha साथ में पढ़ेंगे है ना तुरंत कोई का तुरी कुम्भ ऐसा हुआ गुड नाइट मगर इस रोज़ ऐसा नताशा कहाँ है नताशा आ रही है जुरू जो बिबुत सवारी बामु पश्चे करे बताया आदि पुरे चीप दस सवी को जी आदि नहीं बताता Mbibutse kara mukunze disi Nani akele jeloge Nabu gomba kuikore na imizigo yose Esme Tu gomba kuigabana Ugomba kuminyakondi kumye nawe Mukobwe yara kunze Ichana Inana Urukweto Beneri Sweeti Iyambi Kala akri dene Ezo no musu wanyuma Kisi bibi wad kar sakta hai Ushobara gusanga bashobara Gupata igipimo kuri umwe muri twe tumlok sab mwese ntabwo nshaka kubabona mu maso yanjye mugomba kuguma iruhande rwanjye yego muvandi ndibyatinze mukobwa DC yishimiye uyu musore muyandi magambo yifuje kumuhereza agasafuriya umusore nawe umuyomba yemeye kuyitanga ii kato pata nahi Lekin Ibzati ni sasa Kumbele kulika umeshi Do Ibzangu mga bzosi Fairo zosi Yazi hayende Vikramu ji Do ni ngubara zit kuika Ni devik Hey Mbibu tivi ni mtubza ribira anga Ibi kugwa bibi bzu yu mugabo Do ni ngubara bit kuika sasa Jaira Zaru ukaruko chirachi gwele kipuji Musu waga tanda tu Musore ni majeje Arimasu Hey Do, aba yabafungiye hamwe Sheri aramwizeye ya musizi na undi wakora kuki kugasafuriya reka reka muyomba niye ii kaka filime reka nga turi bakiriya ba King Fazo ahunga wa muga siza King Fazo sha ako ni umusirimu Nacho bitwaye. Ji bhai. Yego muvandimwe. Vo chot sun. Kubere kutari gusubiza telefone. Kle. Ji. Achiri iki gitabo? Okay. Icharanga yego muvandi. Suna mat. Ji bhai. Dhyan rakhna. Okay bhai. Burane bila na shikano be maso. Do. Neza neza ni King Fazo. King Fazo bamusiga ku burinzi. Ha. Do. King Fazo sasa. Dore kugwa gacu. King Fazo, bana tukwatatse. King Fazo yasinziye.
kurikira unarebe umusore yaragarutse arebye kuri Sheri Sheri nawe yasinziye avayo geze kuri King Fazo yewe yewe Niko Soda wasinzi wa kigogi potani chala mubandi mbabarira This is King Fazo uretse gusinzira ariko ni cyana cyiza umwanda Gesan Payo Keta Mubzuche Keta Muna mkazi wanjari Chika Chika Muna mkazi wanjari Payo Gesanu hejuru dore ngara mubura Dore ngara mubura Mbibu tse King Fazo sinjiye Kwa wonyi abinjiye Umva mutuzi Mbele zifunguzo za mutu Ndimo ibikiru mufani mga wanje Nzi aonda musanga Musora payo Kuri moto Bayitons, to speed, speed, speed. Mihanda ra yum, motori nayo, mafutari nayo. To parika, bayo. Kubikabu. To babayo, babayo. Makaka. Aragagas. Aragagas. Kwepa, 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 kwe. Patu ibakich. Patu ibakich. Pat Yewe Digiza Digiza Musore yashi Yashi Kwepa Kwepa Chichi Yewe datewe Fayo Ibi Ibi Gasiya Bara mukoma Bamu tsuru chinyu Bala Bala mufatu Ari ya Vikram chi Checheka wa ambagao Ghar mein ghuske mutse wo Waja munzu ya anze Sawal pu Ari kuri kumba ziwazu naka kuba jiji Uch raj Na sonu fiti Ye Udhe hekmi karo chai Uru mupfu Ya Rajra nji kome rambo na ho Ya thana sale Ushaka guangana nanje sha Iko bacha lega Maravuze muza mutawara Sikuwa vuze To gai kaha None si ariesha Ya jiye तू बता कि तेरी भाभी उनको क्या कुम गिरा काम अहो आरी वीर आरी उरान बने ऐसा पाया हरुवारा शे जे जे मुकाबो मामा वे जो जो पेरिस हरुवान बाई फॉर्म जो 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 कौन फॉर्म में ये हुए कौन जनरेट सी मुमरी चिरा हाथों इन्हों का मुमेंयरे सिविलियन चिरा जो उकुबी ये गाके जो मांझबी का पीसो बेरे कयू का तभी शिशा ना नुम्गो आ मुमेंयर नीतो जरी नहीं रेतिरा मुशिजीची अब बाबाई क्या बताते हो जो Makaka, makaka. Nito zano tukai kure hamu. Nyeri, nabo, nazi. Tor, tora guyugo nurushi. Pite naga suzuguro. Kubiturushi. Ara, punch. Mugorori hano. Tor, tor. Mugende mumonesha. Ara digis. Yawa, yawa da tawa. Porisiba bayo. Aguru kapeti. Uyara tangani Mwena mkaziwa Nara kubgiye Dai me khud lard sakti hon Jai nambara zanji Nchoba ya kuziru gwa nira Se time pe pahunchta hai na To phir wo mene ghar pe kaise Mwena chega gona mishuri ichi Ghar pe pethe no Mwute aza ku menyera Ministri na chumaze Iki za chaka nye sasa Ndafuye huwe Abni Raman Singh Arifini Raman Singh Police Indian Police Service Indian Police Service Ya Indian Public Servant bollo Changwa se Indian police servant, umu police korera abatura je, bubu hindi. Or tera ye warrant is baat ka sabut hai. Adu tipza angonga bhi gara gaza ko, uri chirara. MLA nahi banega. Na apu ko aba umu yawazi huyu muji. Yung aise hi chutke bajate. Wai bzuri kupaka na achawi maze. Shayad tu janti nahi hai ki teri file. File razo se warufi te. Chuki hai. Narazit kuite zaba yu shi ingwe. Ata ke teri to kismat hi jal chuki hai. Ari wa sangutazi yuko ehrezo jau jage se wa chigabo. Hey, aku kanya mba mesaj. Baba na message tipu Huh?
message barazo message tipo kureba gucho jo mupandi boss baramureba le dekh le nawe rebi yo message I message wasangire yo message yanyu mugiye kwakira mu buzima bwawe nuko captain owner Vikramjit Best jo is bar election nyiri boss wa nyiri company ifite imodoka bita super cab ariho yita Vikramji waruri mu matora yo kuba umuyobozi w'uyu muji iyi video na handi tari zagaragaye kariwe warashende majoro military officer major Yashwant Das cold blooded yisha umupolisi yica abana none yishe n'umusirikari wari waravuye mu kazi bitewe n'izabukuru iri ni ikosa rikomeye gute yatinyuka umusirikari abaturage murabasa umusirikari yanga kurya kubera umuturage akanga kunywa amazi kubera umuturage civilian agize imana araritarinze uramurashe ayo niyo makuru agezweho tab shuru hui thi jab major yashwant teri shikayat lekar aaye ibintu byose major yashwant teri yarabitubwiye chakar bani ek special task force yari umusirikari ndetse bahise batorokari njewe avini ugomba kuza kukuneka right now ngaza muri ta muri mujye butandukanye niyise umupolisi tabham tere khilaf apna kwari duze turi investigate turi kuguperereza wa mugabo we ngo tumenye byawe byose barakwereka sasa nawo major yarari aba bagezeyo n'abasirikare jante theke tune mar dega major yashwati yarazi kushobora kumwica ni jante niyo mbambo ibimenyetso byose god kar liya tubifite to kumbe major umusirikare bari umusirikari yari arestemo kamera aba bagiye kwinjira byose yabifashe arapo n'ubujyo bamurashe aba bagiyeyo nibwo babonye phone sasa phone yari rimiki ibimenyetso ibimenyetso sibiriya ni gasi hi batu swail ki jo tune jalani mayi kwat kwitse bira byose rero pgd ni nanje wabikohereje bujya ibya feke ndabibahereza anti corruption wing zanya abyo nabigejeje bigomba kugera eternal last ball pe chakka ibi nitso bita gutera gapira ka gatandatu yesiye ameze nga mama kuri nje ariko kuri wowe terito bap nikli ni nzo zimbi wigeze kugira mu buzima bwawe eta kera musereza chete no sir tera ye niko ri misiyo se ishize uko ari tandatu ma dever tere uyu mushenzi ni wakurindaga murata yata kurinda nari kugwitana bita kantim sanskar ho gaya akagomze kubura umufukano kanye yarabwira kobga menye ko abini ya muri indaga nejeshwe nawe negwishema nawe teri puri gang pe bhari pad gaya ibaze umwana ungana guca yarandinze anina abarara ngamwe muciriritse ibiro gomba kubyishura tune indian army ke ek me wise majoro wo mungabo z'abasirikari z'ubuhinde jiski saza sirf phasi hai icyano giye kubona na uzapfa teri zindagi khat buzima bwawe burarangiye kano kanya mumufate kiritegereza niche mbunda hasi chirariro chirariro pura sapna hi tod diya intu se dangerous dangerous itte ji mar gaya ub me se ko apuye chirariro kira seka Alvin Lamani Singh nam to bakhubi iyo zina jawe uri kukibuka yuko bakwita Alvin Lamani Singh Lamana kabumugabo wawe uri kubyibuka ich karaman bhul gaye tu usse wibaje ukoresha izina jaramani ki use humne yaha gana gaane ke liye bulaya wagize ngo tumuza ngo tukamuza nyano se kugirangaza kurebe gusa baya use arahantu namuhishe ipuri dunia ke aho polisi mwebwe mutamubona Najanta ninje nje nyinu zahantu aherereye kiraseka jabne usse mar raha tha na yarari gutabaza to kutte ki tarah chhe bana ni kumukomagura ek bhikhari ki tarah chaba chamukom chamukom bada bada apne jaan ke chamukom ye bol na binginse mumbabarire ubufasha yakomeje kuva ngo mumbabarire mumbabarire kar do na mukomye wanje cerawe adi Adi, biya gari ti adi. Adi ab.
ikontorore adi tuzo adi adi. इतना जोश में आने की जरूरत नहीं है बेटा. निकोश मेरे चक्कर में तू अपना पति भूल गया. नारी मुझे मुश्किल कुछ करने वाला ना जनरिंग बुकिये कुमुगा बुआ कर में अपना भाई नूंगु यारा उसे अरे कुकुरींदा अरे को ना बुगे यारा होजे अरे कुरींदा मुकुरुए. अब ये कहानी वहीं खत्म होगी. उबुंगु बुरेरो जहाँ से इधर उपजा सब गिये कुरांजीरी रा अहो उपजा तांजीरी ये उम्बा में गंबो इची गबु क्या उबु इधर उपजा सब गिये कुरांजीरी रा अहो उपजा तांजीरी ये उयु मुगुरु कुजेंगुरु का रा स्क्वायर फीट उसके नाम भी कर दिए बस मुकुरुए या फस्के पानी और रोटी के ना कौन सी ना मरी जे चिंगानी करी हो ठीक है आना दिन हम मुका ना बिचो पता अरे नाज़ बताऊंगा नहीं. अरे को सीधा कुप गिरा मान्यो को सड़ेगी बदबू उठेगी उन्हें मुनासिब को मुकुमें ना को तो सबको पता चल जाएगा. तुम दोनों ने मेरी जिंदगी खत्म कर मैं भी मांग रही हूँ उसमें अब गांजे. अब मैं तुम्हारी मौत शुरू करूंगा. अरे कुबंगु बनाजे नवागे सकूर फुरगानियू टिपू जी भैया ये को मुफांदी. अगर इन दोनों को मार दिया तो क्या मैं जीत जाऊं? ऐसे नहीं बीच ना जा गुच्छी ना बोंबी. नहीं भैया ओ ये मुफांदी गुड जीजा गुड. और अगर खुद को मार दिया नो ने से नहीं इच्छा तुम्हें कम बैठे कबो ता है नबीजी तब मैं ना जा गुप्फा अरे को ना जा कुमना चींजे kikaba gikunda gutsinda sha ari skasa ya ab mere saath jayega ariko ubu ngumbayeho nabageza aho umukuru wanyari kutyaunga ariko ndamutse mpuye magar usko yaad karke tum dono mwebwe mwazaguma mufitirungu mumukumbura iteka mukaja murapfa uko mubyutse uko bukeye mugapfa mutekereza ne raman naam ke akhir mein jeet hai woh haar kaise sakta hai riko jena banana tsins chikaba chiriyan chiraseka giseka nabisha hey seka oya nugasek nyakuba wa hey mama we dori chikaba ngo kirirasa mbibutse ntabwo bazi aho la mani aherereye. Mbibutse yose ni inkuru uyu musore ari kuganirira nde umuforomo kazi bakiza ambulance buraye bakiza wamagare ambulance mugire vuma. Uyu niwe wenyine uzi aho mukuru uyu musore ari akaba umugore cyangwa se umugabo w'uyu mupolisi kazi Avini Vikram Jibzuko Sura itegereza Muzana kwa muganga. Hey Dekhe goli unke sar ke pichle hisse par isaso ja mwinje mutwe ariko nojangirisha ubwongo. Coma right now. Ubu ngubu ari muri coma n'ugutegereza shobora kubaho mutwihanganire kandi Chaka chupa hai usi Harahona muhishe Puri Aba polisi bata mumenya Bata amenya na huari Chika wakirian Adi Muswara vayu adi Muswara tangira kushakisha Hawa pani yo roti ke Kab tak chika Abu nzika na marigia chingani chachiri hu Ahari ndabzo kujavi hari Na muku hari Zosa rabzibuka Yaja kushakisha ashoboka Arewe niwa yawana mukuruwe Ibazu muswara gienu kushakira murimari Hii yageze no muri domu yo kuri kibi hekane shaka mukuru wesha yarashatse biranga iki kiri muri koma kwipfira jab uski lash sadegi badbu uthegi तो सबको पता चल जाएगा कोई भी कमगा मैं चिका हूँ मुसोरे सिंजी शाकी शाशोबोकां अजय मुमिजीना अब भाइयों बिरावंगा
ndaza kareba ikigo ginabwo cyavuga za kaboyi zakoze akazi biranga tangira kwibuka amagambo y'ikigabo oya bro nubicemo ntabwo uri butsinde fata akamoto zari umubiri arabye ongo bak yarakaye umusore abyataka ngwino hano sha muvani mwanjari mbwira kiti musore yarakubiswe naha twatangiriye filime sasa musore kubitwa kwigendere man reka tugende musore nta n'imbaraga akigira yabuze mukuru we naha twatangiriye filime bamukubita akagarura amaraso yakije akamoto nibwo yerekeye akajya kwa muganga narababwiye ngo ni ijambo kuri ndi mudasobwa mugasobanuye ibi mwabibonye doctor araza kuzanza mukajyari ashobora kuzanza mukabuno cyangwa nabikore usubira muri kumbaza ibibazo byinshi nacyo biri buhindure niho twatangiriye mwana wanjye kubera uko yangayikishijwe n'uyu murwayi ubundi uyu murwayi mufitanye iyihe sano ubuzima bwanjye bubeshejweho no kubaho kwe ntibyatinze tugaruke uyu munsi sasa mudasobwa adi twasuye aho kihashoboka hose ariko ndizere ko atakiriho ceceka araza kumera neza umuvani mwanjye aramera neza n'abizi iyo araza kumera neza bahangayitse umuvani mwe yabuze birababaza tangira kurira ntabwo yakoze no ku gasafuriya agasafuriya karapfundikiye ntabwo urabona ko uri muyomba ye oya ati wera kuri byiringiro nakwinginze reba ntabwo ari vikiramu ukiye ugomba kurebaho nta n'umwe ari inshuti zawe ni sinange yewe wowe ubwawe ugomba kwifasha adi ndabizi ntabwo upfa kwibagirwa ikintu cyose wabonye cyangwa ngo wibagirwe ikintu wumvishe amagambo gerageza kwibuka adi ibuka buri kintu cyose wahanganye n'uyu mugabo kuva kera gerageza kwibuka ntabwo waba uri byiringiro kano kanya ati gerageza wibuke buri jambo ryose cyangwa se buri gikorwa cyose wahuriyemo na vikiramu ki nyumva neza adi gerageza wibuke ibuka umugore arahangayitse uzi kugira ngo umutware wawe apfe agasafuriya kagifunze birababaza umusore atangira kwibuka tangira kwibuka yibuka ari kumugagaza miliyoni bikaramjiti kibishi besabwo cya ibintu byose ahantu byatangiriye ni kuri polisi sitesheni ndi kukubita uriya mugabo reka tujeyo wasanga ari yari ariyo yafungiye mukuru wacu babayo kurikira unarebe baramubona sinzi zeru karindwi umunani makumyabiri na kane cumi na kabiri magana arindwi wifuza kwamamaza babayo sinzi muvandimwe ari mu bagenda gerageza wibuke niki kintu yigeze avuga cyane ibintu byatangiye ndi gufata imodoka z'uriya mugabo reka naho tuhagere turebe babayo baraza umugore yahangayitse shaka muyomba shaka muyomba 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 yabuze we muyomba ni ikibazo we mbonye umugore wahangayitse sha dore isura uburyo imeze tekereza hari ikintu tukiri kubura uyarunga iratekereza uyu mujyi uri kureba neza tangira kwibuka
imodoka ziwe hari imodoka enye nafunze kandi ziracyafunze na n'ubu ngubu tuje kuharebera za supers babayo to to polisi mugore yahangayitse kabariyana reba ku modoka za supa gusa ramani babayo muvandimwe dore umugore wahangayitse raman hano hari imodoka nyinshi turazikurayo imodoka za supa hari imodoka nyinshi pe shakira aregera vuba wapi vuba vuba gira vuba nta mwanya dufite muvandimwe witegereje guca abona sima hasi tangira kwibuka ikigabo wari kugitwara ku nkweto yakandagiye muri sima ku birenge byari ariho sima babayo aba babayo shakirana ku ruhande turebe umusore agize guca hari imodoka yabonye tangira kwibuka amapurake imodoka gufungura sasa butu irafunze irafunze to kurikira unarebe sinzi umugore yahangayitse umugabo ava ku bintu dore umugore uri gushaka muyombe yahangayitse fungura dore umugore budashishikaye ibi byose ni muyombe dore umugore barumiwe mudasobwa mwasobanuye jambo kurindi baramubonye baramubonye ntibyatinze bamuzanye kwa muganga disiramani wacu ubanza akiri muzima basi ibyishimo byaragarutse umbabarire sheri nari narakoze ikosa ryo gutinda kubyara ubu nahita nguha agasafuriya ntikirabyumva muvandi urandikiwe ibi byose ni njye wabiteye uramukaziwa ndabinginze mu mabarire meze nka mama wawe kandi urabizi umwana w'umuhungu iteka ntabwo akenera imbabazi za mama iteka ba mama duhora tubababarira buri umubyeyi ni umubyeyi baramuhora mukosa ababyeyi tukirengagiza niba mumbabariye wumve niba mumbabariye kubera iki yadi ntibyatinze sasa yavayo uriya mugore muvumye mama mama kaka makaka shira dawuni umirima jesi ameze nka mama kuri nje bati yewe musore yarakaye musore yarakaye gasi ya jito miryango yadushize miryango yadushize miryango yadushize ukaza ari imikino kiki yewe musore abangutse sambageya gutuka muramukazi we n'icyari kubahora iki kivayo reka kubwanuka yewe yewe musore abangutse adi adi ujyana byitegereza to to no kero kiki kiki
Chabita Quirenza, American stand up. Payo, payo. Garcia. Avini yarabyite gerishe. Chich, chich. Yawa. Kuruande Garcia. Musorara. Luitan Bagan, Luitan Bagan. Yawa. Yawa. Macaca, macaca. Nana Quirenza. Nana, Aruk, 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 Aruk. Urikuka, Urikuja, Rikuja, Mijanguardu. Tchau, tchau. Musorara, Kumujango, Namichino. Naga makaka kuruhande. Zati nzu musora payo. Nyurano tutende. Wagaradi weni ngwe araboma. Hazajiru kukorahu. To uyu nawara bifiringa. Uwabzae ninje. To, by Gamira. When they're going here, they stop. The top keep going. You can do Kunaniye, Ujuba Munzira, Abashova Krugena to Rujendi. Penu Musirico. To, it's so virabai. Well. अब जान लोगे क्या मेरी? अस उचाओ को मैं सकूंगा अंगम पकाम फू ये। अच्छा सुनो। उम्बा। 15 तारीख बड़ी शुभ है। विमुस नुमुस अचुमी नगा चानु। मुरुकु कोएजी। किस? नुमुस उदा सांस गयो कुते। नुबु कब का अचु? नहीं रा, काट रा है। बिराम्बा बस कुआ कुरे यहाँ वे। से कह दिया कि तुमने बहला फुसला के मेरे साथ शादी से पहले सब कुछ कब गहरा कून से तो वो दीदी से हमारे यहाँ शादी की बात करने आए हैं चलो गुना तुझे एंडे तेरी इकलौती बेटी नीचे नियो मुकोबगा वे जिन्हें फीचे उड़ा गुटे बजा शोभका अगर आदि कोई जॉब कर ले वैने भाई आदि अभी तक काजी मैं इस रिश्ते के बारे में सोच सकता हूँ नरी गुप्ता तुम आंसरों बगा शिंगिरन हुआ और जिस लड़के का गुस्सा था तेज हो नोने गुटे नाम मेरे जुम कोबगा वांजे बीचे अपनी लड़की आ कगा सूर्य कदा अभी तक काजी का पिता मरा सशुष्य चिरी वगा तोंगा ना इसे बैर लिया है अभी तक ये नहीं बाजू ना बिकला मुझे क्या मैं जानता नहीं रवि से उलटी का उनको बीसी तुम्हारे भरोसे मैं से यहाँ नमू से जंग आंसर करो उस आपने इच्छा हो और इसके प्यार में अरे कोई नमना वर्म गांगी रिशे क्या फ्यूचर वर्म गांगी रिशे कुबेर के रागी सॉरी और कौन सा कज़िके जापे अस वे चेचे कस इब्ज़ भी रहा गिश के खिलाफ एक भी शब्द बोला ना तो आप रोंग गिरा कुपा किरिंदी जाम बड़ी भी कुरी मुराम कज़ि वां जुराम बोन आपकी ज़रूरत है सिंगु कैने ये सिंगे ने नो मुकोबगा वा आवे सकते हैं मुबियानो मुझे आदि आदि से बात कर इब्जो भी आगे रिचे प्लीज अंकल जी लिविंग इनसे आंगो इसने लड़ना बंद कर दिया है और उसे मुझे आगे रिचे कुगान ये उधर ही इतकोई अपने बाप के पिटने का बहुत गरे शिची लोगी बहुत उच्च एंड क्या करने में जा कुबा अंगू बीचा सोरा सिगरा हानो मुकाब कर चेंडा कुड़ी चिरो नरेबे इचिसे इचि मैडम मैडम वो कल के हादसे के बाद भागे किस को निपजावा ये शो विक्रमजीत की तरफ रवि से विक्रम मुझे नुंगी इच्छा नहीं आ रही इच्छा आदि ने तो हाथ उठा दिया कंद रवि से आदि यार एंगरे ये आरा मुकुबिता निपजाती इंजे सासा मैं तो करूँ कि को विक्रम मुझे तो डाइट प्रोटीन से अब तो करना मुझे ऐसे तेरा देंगे तुम लोग इसमें मारे मरी उकरा मुझे अगर इच्छे मुमस्सा अभी रिंचा का को मुझे कुबान से निर्भर आनु क्वाडी बाबी करिया करिया मुझे तू जेंड तू जेंड चलो चलो बगैर सिंबरे वाली कांग कुंबे बीस अन्य बाबायो बाजे को विक्रम मुझे या कुबित्वे कुकारुवा अंदा उमुनो जे कुम्
हमारे प्रोफेशनल इश्यूज के बीच nabwiye akagombye kuja mu bibazo byanje nawe ngabyivanjemo niyo mba muramusa nyano ngagusaba imbabazi adi sorry bolo adi musabe imbabazi sorry mabarira मुझे माफ कर देना ना kwinginze mabarira bich mein nahi aana chahiye tha nabwo asaba imbabazi gucho kandi nabwo wivanze mu bintu bitakureba wese aapne bhi sahi nahi tha nubwo yakoze bitari byo lekin aaj ariko uyu munsi tikiye uske liye aayi namuzanya hanga imbere bengasaba imbabazi kubwe amakosa yakoze chota samajh kar nawe ndagusaba rero umubabarire urabona ni muto afiye chahiye to theek se mang na asaba imbabazi neza lekin to ma naza kumubabarira Sara bayo hum middle class log urabona ibat pe khush ho jao abantu ngatwe duciritse turaho dukhi bi tubabazwa n'utuntu kubusa yo bigeze ku mujyango bikaba ibindi bindi parivar ko musibat me dekhe main nataye umutwe sara ghabra gaya tha monye apite agahinda I'm sorry nukuri kwimana mbabarira pe nabikunze acche lage ubujyo unsabye imbabazi ndakubabariye dil se mangi hai na ndakubabariye kandi bivuye ku mutima par hat lagaya boss uramubari mafia ari kuye gukubisandu bose bari kureba gute wamubarira mwibanga abe to hamne bhi to akele bisemo kumubarira na kini muri burenze se koi pareshani nahi nani chyozo ngifitanye nawe chale ja sakti mumureke agende meet karti hu ye ladai ikani zara kibintu byose birangiriye hano age jake koi problem nahi honi sinchaki iki kibazo chongera kugaruka ntugire kibazo koi problem nahi da kini kibazo kirongera kuba namaste ndabasuhuje mugira umunsi mwiza baba chao mugabo arabitegereza ikizi ikizi musoro uri hano sorry mere waje se babarire kuba padi adi tumhe meri ladai ladne ki nabgomba kugwana intambara zanje njo bwanje nzikwigwa naho pete hando ugomba kwikontrol aliko yehi thokte asuko ari kwere tsaba kagenda pure shahar ko pata wakagomza kumurasa और से पंगा लेना क्या होता है अगर उसे यहाँ ठोक देता तो पूरे शहर को से पता चलता ए? क्या हुआ नीची चलिए चुनाव जीतने के लिए प्रतिद्वंदी को हराना मुहांगा kugira ngo utsinde amatora or hisab ka pakka hume sinaho ndi bukura amanota rayituris ako kanya umusore agaruka hey abayo patado akume dekke chal gaya tha ki apne maa nabi sinab ko ike sumba barira bitewe nuko nakubonye mu maso socha jane se pehle clear kar lu na kiyetse ki bintu byose nabike mura mbere yuko ngenda jis tarah mujhe ghur rahe ho na ugiri kundeba lagta hai meri jaan to bigaragare ko ifusa komfu वैसे काफी समझदार है तू वहां मुस्तर और मुनियाबगेंजे मगर एक छोटी सी बात समझ नहीं पाया अरे कोई वेश जान तेरी नहीं ना आपको निफोसा कूफा तेरी भाभी की जो हुक्म मुनम कजी वाव इंचाका क्वापा चिन्ह ना कुमी जांगो यावान मैंने उठाया था निजा उकुबी से क्यों कोई क्यों निफोसा कापा इसके लिए तूने हाथ उठाया उसी को अब कंधे पे उठाया वांगु भी सबिते हुए नावे रेरो निफोसा को मुहोम्बा तो निपको बुरीबगे इंचाका कुचिरा ninacho giyano cyagwereza imaregina ubundi urupfu rwe tutuzada maregina ruzatuma ubuzima bwawe bwangirika iteka ryose aracyara ababarika sunaye kuteko giya samwe urabizi imbwa ntabwo yigeze igira umurizo ugororotse namagambo umwe yabonye tujye bi meri mafia azamwe wina ntabwo akeme imbabazi zanje rero isiye apse sida tupe gusare kibyo tubyi horere ham middle class log hai na Urabana tukebwe abantu duciritse ndiyo jata Yo tugeze ku mujyango tukira amaranga mutima renze Ku mujyango nico kiri udufite cyagaciro Patu tikse samjhane Sinzi ni buri kunyumva neza Sore muto Kar Hum log mera sala ek buri aadat hai Dushobora kwa tugira imyitwarire mibi Tazat nahi karte Twebwe nabo dutegereza ngo ibibazo bidusange balki problem aane ke pehle na abgo tutangira kwitegura ibibazo mbere yuko bitugeraho usse ladne ki taiyari karte hain maslan pyaaz ke dam re kangwere zurugero ngibitunguru 2 rupaye kya badh jaye hum log 4 kilo webge abandu tuchiriritse ja sath mein khareede turagenda tukagura ibitunguru tukizigamira ibitunguru byige kirekire bitewe nuko tuzi ko bishobora guhenda kayana jano
तो 3 महीने बाबा तो फिर रुजेंडो पहले टिकट तुका गुड़ी चिचाची ने कुबेर कोई कुछ ना तो जेंडे कुगिरंगी टिकट योंगेरा टोल का दाम 50 पैसा बढ़ गया सिनी जो गुस्सा किलोमीटर नगाज़े नुको तो भी जेंडा इतनी छोटी छोटी चीज गाओ इबासे निबात कोई तगुर अकान लगा तो गुच्चो तुका का तगुर बड़ा जुबानेसा इमाज़े नो ने हो बात फैमिली के जान पे है तो क्या करेंगे बिगेज़े को मुझे अंगुरुं बात को अब कितने गुरा बिंगा नीची सॉरी हान तू उनको छू भी नहीं पाएगा ये भी नानु को मैं मुकोरा हो निप्ता अशोभका अब बारा मुस्सेक कब तक बचाएगा तू उसे उरा चेक को अमुनी निजे चिंगा नीची उन्हें मुन्यू वही कितने दिन में मारेगा उन्हें आप को मेरे मुश्किल का कुमिचा मुझे चिंगा नीची 10 दिन देता हूँ इमिस चुम इतने दिन लगेंगे इस बात को आदि जे चिरे चिर अर्थी उठाने की कुम वंगा इसे कुमुतर वाम मुशिंगु रखा नोकान्यस उस आकु मुशिंगु रब्जी हूँ से ही चल ठीक है सवा एक ओवर खेलते हैं देखा तू भी बैटिंग है दूसरों में आचे 6 बॉल 6 दिन अजा पम उमिस तांडा तू दिन में तेरी भाभी को नहीं मारा नींद अम्मी चम उमिस तांडा तू हमेशा के लिए छोड़ जा मुवारी ते का जोस डन रूम भी कन्ये सोरा रतीगा मुझसे जीतने की कोशिश उन्हें स्वागत कैसे कुंवाया बेटा अपनी जिंदगी है याबुजु बुजी माफ के जीत तो मैं तभी गया था जब ना कुछ सीन से जब मैंने सोच लिया था अकान्या ना बिते चिरेजंगा हो मामा वीपी बाओ मकाका एका मिराशा उमुसुआ अंबेरे मुसुआ अंबे और मुसुन ना कुजामा नी मिस्टांडर तो नी बतीचा अविनी बाजार मुरेका बोले चंचल कुबा वां ये सर लेट मी एक्सप्लेन सर देखा मुस्लमान हो रही है बात तो सुनिए सर ना कोई इंसान न्यूवा प्लीज ना कुबा वां चेचेक कहाँ से सीखी उड़ी मगा बकन्या बची आज वो औरत मेरे ही घर पे उचुरा मुशंजी आज वो आंचे अकालु चिराए का अंतु जुगुजा मार्क से काम लो रंगे जुकामी ना उन्हीं बिताए क्रेज़ों मेरे को अंग्रेज़ी चंगोरा गोंबा कुम्नी इचा स्टेर वाचु ना कुजाम कासिका वनेट तभी के तभी मैं उसे गोली मार देना चाहता था निपुसा कुमरा सेवारिया नो चांगवा है सर आपके खिलाफ खड़ा होने वाला हर इंसान उरा भी सुमुंडवे से वकुगा निशमुरु युमोजी यारा बुझे सर ये बोले वीरे इंजेरो आपको इलेक्शन तारे को नगेरा गुबुरे से उरा वना मतोरा दी हाफी दोनों मुसोरी शहर में रहते अगर ये मर निशोबरा कुंगरी से मतोरा आरा मुत्सफिरी मुरु युमोजी कांडी ना उरी मो जागरा गरा नावी ठीक है सावा 2 दिनों के लिए मैं लखनऊ जा रहा हूँ हरा नुंगे मुमिस्सी बिरी डेलीगेशन के साथ मिल हरी नमः बिताइए ना बशिनवा तक मैं वापस लौट के आऊँ नीफुज़ा कुज़ागरु का अरविनी सिंगी अवनी सिंग इस दुनिया से जा चुकी हूँ यार अब वो ये मुस्सी वा कबीरी या बाबा भाइयों आप इस पे साइन कर दीजिए मुसिंगे आहंगा हा की ट्रेनिंग शुरू है मैं सही को गेगु तांजिरा अमहुगुरगा इस आदमी को दिए असर कुमारे से मफरांगा क्यों वगुरी शिजी मितुंगो या वनी हंगा नीला जेबा नित सॉ मिस्टर सर दो नित मिस्टर सॉ और अगर सर कल कंपनी बंद करके गुस्से अमफरांगो रे जा सा आराम उत्सवों से उगसांगा बिजनेस ये इरा होम से वो न्यूवा हेयर फेयर करने वाली इचिनाबगरी चिको की टेम हुई आलिया किन्हेरे जा मफरांगा वो या वो या रिप्यूटेड ग्रेंटी वाली इचिनी चिको सॉफ्टवेयर ट्रेनिंग कंपनी चांगा माहुगु को कुबिशानी ना सॉफ्टवेयर कंपनी है लेकिन एक हमारी शर्त है आने वाले कांड तो गुआ इबीनु बजेमे ना रहेता प्यार अगर एक उगोंबा कुजानो मुमिसी मिलोंगी तो इजे चिंगना नु कोईजी तो नॉरी मुसी वा मनु मुसी नु उम्मे ना चिनु ना चिमु जा चोरा ना चिनु जा सुबिस गुआ आपकी एक लॉटरी प्रॉपर्टी में उगुरी शिशे मितोंगो यावे I don't think it उगिरा गुंबा शेको वा ना काजी जरूरी तुम्हारा फ्यूचर हजासा हावनी हो इंगेंजी टाइम अभी कुरुशा इयो मितोंगो सिनी मापुरो बेटे यहां पे हां बेटा चल के जाती इनसे जीजा चान और पता है पिछले हफ्ते अनवर तांगाशी काम सब हो रहे हैं यहाँ पे मेरा सब भाइयो उमसरा के कुमुशा की रकाजी ना माहौगु भाई में इसमें रंग तातो अकाय रंगी सरी कौन रकाजी तुम अपनी जिंदगी में कुछ और करना चाहते हो उकब जागे ना कोसु गुम्बा उकोरी चिनुंगु मुगबो ना अच्छी उकब जागे ना कोसे इच्छा जागे दिस प्रीने थैंक यू वी पुरी शे अम्मा ही इगुए सब बाई
kwicira mukurikira wewe uri kujahe re puri lagan ugomba kuzana imisi 30 5 din gene imisi 5 din to mere ko lagge training me 5 din ki chutti gene imisi 5 udari kuza hano ngo iki ni ukigera hano ngushaka imisi 5 or aaj tuma achira mbarabaji yakazi la din he ugomba numusi wawe wa mbere ugiye gutangira kukubarira uyu numusi wa kabiri umusore wari kubara Sora litegereza Mugora rakomeye Police komeye cyane mu Buhinde Garuka ku kazi Musora ari inyuma ye Avini azingasize umusore muri training mahugurwa bwahise musore yagarutse ngere ke puchle na kab tak aayega we hamagara mpaka garutse sha bro tum log aji ha sab theek hai are hamara chhod itu tujhe ikibazo yo baji niye kiri mu biganza byawe wabonye akazi yego nabonye akazi koko na basaba 24 kuyandi security nabonye akazi ku security on duty uzema sobanurire mfite akazi mu misi 4 tangira kubabwira ababwira ko ndubyifashe bagenda bagenda niko amasaha ari gukura banywa kacayi birangira sigaye wenyine masaha y'ijo kuburinzi kuburinzi damu yatinze ku kazi buraga gukorera igihugu si ibintu byoroshe hii hako mwumva ubujyo me nagikore Sodi mpura ya ragu uye Masaha yishoro Kanya maramu wa magara Halo Hadi Hadi Yego Kana kake so jana Ujwa kupati mzani mungoro wa nula angiso jame Mwede Chwa maragu tahangere Tenshin mwa Sawa nukiri chibazo Ndasa kubzita Angelina Ndiwe wajwe kufunga madirisha Sora na ha Abini azingu musore ari mu rugo nyamara ari ku kazi musore aza arajyama cyo cyo bitinganje kugiruka juk satanu satanu na 50 zijo umusore agwagacu agwagacu akukanje akukanje kukanje kumbe abinji umusore kubareba bagabo bashi we yifungiranye ruti mu rumene tewe tatawe bakimani kufur sambal jaya haruwashe imijango ya dushize to to keep watching don't miss you miss once you miss out mudasuka mugaswanu baratak baratak Tabani! Jawa! Jawa! Taba! Taba! Tabani! Batatu! Batatu! Ichari mie! Musora wangu tse! Mama we! To! Chich! Chich! Bayamze! Ba! Yamze! Chaka nibichi chaka nibichi makaka mukizengo to to mujer to kich kich kokor to to pat baramu pat baramu pat pat makaka ma Pani chigoji Ja Ate Kiti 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 Dawa Aba chao Fungura shajira buba Kumut kwe Icho gisigara Muri kujai Muri kujai Muri kujai
muri kujare ukoze iki se ukoze iki ugorabayo ngwino hano tujye kava ceceka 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 kujiu kujihugu ceceka aragiye aragiye makaka makaka aragiye taruriye ibigoji naga ku ruhande arongera arafunga umunsi wa gatatu saa 2:20 z'igitondo umusore yatetse akira ijana biri ko biraza umusore akaza agafata baji y'akazi agomba kuja muke muri training umusore akajijisha agahita agaruka kongera akamukurikira mpaka iminsi ine irangiye uyu ni umunsi wa kangahe mwawumenye ndabizimeye mukurikiye sora bayo aye uski bhabhi ko to raat mein utha lete wa ka gom sukwat kwa shi musimram kazi we mwijoro rya shize par wo pata nahi kahan se aaya ari kibintu yadukore ni bibaho ya dukubise we je na navunitse bo danger buri ni mubi boss uski yadukubise ngudupupe tugombe kwibwira boss mukuru mugabo ari hano ni ari munama n'abashinwa chinese chinese bashinwa bol ambira boss no ereza bashore bacu tuze kugira ngo aze kumwica tuje ariko yabakubise jo lalaka muje challenge kare umuntu batinyutse guhangana nanje ya uracheka ariko ibigomba kumubaho sale mere ane takagar kaam pura nahi hua nimuda kora kanuka sineza ngagaruka mutari mwagakora ingaruka ni mwezi zajaho umugabo uri hano ibyatinze saa 8:30 masaha y'ijoro ikigendo twa tuba turi gukora dukorera igihugu sivire aha tuba turi ku mupaka kwepa kintu bagabo bapfaye burira igipangu igipangu cyaratuvunye mbibutse inzu ni leta iri kuyikodesha kurira igipangu cya leta ni ikosa umugore araryamye bagabo bapfayo mugire tugire bataragira bakuraho umuriro kuko tugize bataragira batugira tugire bataragira rero bigabo birafungura saa y'ijoro saa 8 cya gihe uri gusinzira wese Vivian tube turi mu kazi boss ngakaye kazi kukubarinda eske pasariye kya nibiki biri kunuka hano boss bimeze nga gas gira chuki boss ni iyi ntabwo ari gas LPG gas ni LPG gas gas iturika kurusha ibindi byose mama we sambaldeya ntabwo ajyama gukorera igihugu imiryango yadushizeho niyo mudusigaranye ngo mushoboka kuyitwara reka reka dore gaze iraturika LPG gas iraturika neza neza wagira ngo ni igisasu cya C4 impamvu mbizi nuko n'umusirikari maybe swagat kile tayaru nari nzi yuko muraza muri benshi uyu munsi najyane kitne silinder leak ibi birapapa barapapa bose uzi kandi LPG gas petroleum gas gaz uko yameze kose ipasa ate iyo uhuye n'umuriro dhamaka hota hai ikiwe gisigaye ni uguturika tochlo mufite igihe cyo guhitamo genunga nabara icumi agar ab nahi moroge ni mutagenda to sida ntabwo murashobora kuva ahangaha ek rimwe bagabo barapapa do kabiri
साला राम शेंजिरा तो तू और तेरी भाभी गुस्से हो गए ना मनम कसी वावे बीबी उड़ेंगे नाम की मना चोरी का वो कूलेट में डूब इब्जुरी कुबगुरी चिगोजी क्वेबगे उबुरी उबु और मैं बमगांबो तेरा साला धमाका हुआ तो तू और तेरी भाभी भी उड़ेंगे वो कूलेट में डूबी हुई मनम कसी वांजे उबुरिंग तीयरोशे Mubiringi tibu teguye Mubiringi tibu tapaku patuka numuriro Agse bache Nanje umubiri wanje Naramabata nisize Fikal matu Kubujo umuriro utapaku nyegira So Changwa sengu ngoreo Ibi nubzose nungu tegur Gatanu Baga wakiru bgo Excitement man bhool gaya Dori ngu bara reban Todwane ke liye bheja hai Usko to shayo firano wei Jalane ke liye taya hai Dori ch Baja ke rakhi huye सुनो भाइयों अरे मानसरी तजरेसा इंदर फटते ही यहाँ का तापमान कम सा जेना कोसे आधा डिग्री नहीं सिग्रेशन ना क्वेश्चन हो मुझे समझना चुरी का डिग्री बर्न्स किसे कहते हैं ये समझ में आएगा चमड़ी गल जाएगी मिबिरियन ना तांगरा गुशोंगा उन अमरा सोया ना तांगरा वुडे अब अवेमो अब अचिरुप्को गतांडा तू देख रहा हूँ कि तुम लोग ने सोना होना बहुत पहन इस चीज़ अनुकर निकला नमगंबाई मिदारी निम्बेता निब्जीजा चान मारा सगा बाप भी नहीं पहन निब्जीजा जगु फ़ाशा इमिजांगो यानु बाजार में न्या उपयंगो निरुनाका बिते वे निब्जो नमगंबाई बजरुप गो साथ करीन गुई बेइज्जती तो होगी बहुत जबरदस्त होगी Wewe mugumeano, mugumeano chako na mimi kuturika. Hello we. We. Tujiendesha. Vikram jit ko kya batayenge? Nibichi turabira Vikram uchi. Ye abhi jala dalega. Tukomba kumaturi bazima. Tukamubwira impamvu za witei. Kam se kam kal marega. Tuzashaka ni musi. Muze tujiende. Bina fatei fa. Niko mwango komwe muratinye. Takaronke. Rube. We burete sha. Uretse aka karamwitegereza kanga kuvaho kare icenda gasiyo yarajamye na chaz kosha uzambona uzambona wanugari kisima kaka kujiu adi Adi! Ako kanya na mfungurila. Kya ho Adi? Zaga nzebiti Adi. Gas leak. Nacho. Nukweri gazeri ya funguze. Apko des. Na jena mfungu na madirisha. Darwa. Ibi nubzose migiraneza. Na anga kukutesho mutkwe. Yeah. Ibi nubzose vano imezeneza. Usubi na kujama. Sawa. Musi wakane. Saina ni minuta chumi ni itano. Niko, Shanghai bana. Aruwashe kuya mamaza. अपने सुपर्स अब हम यहाँ ये शब्द निंजावाज हैं दिनी मतो कंचा आप जा सुपर्स वोट देने से पहले अच्छे लोगों में वो चीन उचिंगे आप चिका चिका सो सो चका पका चका ठीना बाबा शिंगा भाई बाजे मुना मस्सा से बताएंगे लोग बोंगो रेरा इवी इनो हम याद रखें चका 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 We begin to meet Yakuba. Mumgiri, Yakuba began to meet Abashima was Saraguru Kabarataha. Inami Tarangi, Quel Mazavitarangi Yakuba, Gritu Gira, no, began to meet Nabas of Tene, Turaba Sabzi, Nabibas of Tene. Bibut say Uyumagari Quem Maza, Arikubango Uyumugiwa Damri, as though getting home in Shanghai. ये देखिए सर, देवा इबिंचीवी, सुपर को एक्सपोज़, पूरा मुगोरा इबासी मतो कसावे नो मुबिन्या माकुरु, दिया इसीले चाइनीज़ जल्दी, हमारा कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया, यों बांगो बारा बशिंगवा, बहादारी चीवी नुब्जोस क्वालिटी को पांगा ना वो, बाबी बमो, हचिरी करे, ये रासर हंगा इका, अली Ute atinyuka Suti kisi Mundo chiri tsekuri ya umu mgore Aga china nanji Yamba ya nisari Ali Ute atinyuka Aga tinyuka kaminye na munita muri Yewe Yewe Chibiko jaye
binabona byaganira nani kintu ndi kwitaho agomba kwicwa uko byagenda kose mukora ibisabwa byose agomba kwicwa ye aya ni aje nano uyu munsi ntabwo yaje oya nyakubaho sir nitwa sir ujavaga Mr. Sir nani aya sir ntabwo yageze Mr. Sir kandi isi ni join kiya aja aya uriya musore atangaje nkurikije byabaye ijoro ryashize ndakeka bano batipe b'ibintu babigize siriye tugomba kuba seriye natwe rero aha niyo akora sawa tukwifurije amahirwe sawa giruca fokasi we adi ari he umubwire yuko agomba kunsanga mu macumbi wamwibwiriye singuyu mbibutse barabatanije umukobwa aramubona bisi karakunze rukunda rubaho bagiye gushaka zibitewe nanjye yego reka tuze guhura nimugoroba kubera iki uyu munsi ni isabukuru y'ubukwe bwacu imyaka ibiri ishize nibwo bwa mbere nakubonye ku bukwe bwa mushiki wanjye uyu munsi ndaza kuba mutegereje nimugoroba bayi mukunzi bayi sheri uyu munsi ni isabukuru y'ubukwe bwa mukuru wanjye sawa ntabimenye ibyatinze sasa saa kumi zuzuye adi byose ni iby'iki kuba ari kuri kunsaba kugenda bitunguranye nanjye nabyibutse bitunguranye yuko uyu munsi ari isabukuru isabukuru y'ubukwe bwanyu wowe na mukuru wanjye nshaka ngo uje kumutungura rero niyo mbamu ndi kubigusaba ariko nta tike mfite nta n'imyenda nazanye nta nubwo nasabye uruhushya ari itike yawe imyenda yo muzayigura nimugerayo kuva muri diamond ukaja lakino uza muri bangalore ni urugendo rurerure aya mafaranga yakuye adi ntugire ikibazo nakoresheje ku dufaranga nakaga umugabo wawe kanya urufunguzo ruragwa umusore dore ngo arunama agakora ku maguru ya munamukazi we umusore amufata nk'umubyeyi aracyafite ubwana bwinshi mfite akazi kenshi ugomba gukora adi igihe cyose uzanyita umwana nzagaragaza ibikorwa by'ubwana imbere yawe umva amagambo y'umusore igihe cyose uzamfata nk'umwana wawe nzagaragaza ubwana imbere yawe kurikira unarebe ibitunguru byarahenze uteka ibindi bitari ibitunguru no mu buhinde barabiziwe mpamagare nukerayo sawa mbere y'uko icyumweru kirangira ibibazo byose bigomba kuba byarangiye nta muntu n'umwe ugomba kumenya ko tumwohereje muri bangalore ariko nta nubwo ari yagiye nibyo nshakasha mubivuge guca ariko ntabwo yagiye do kumbe ntaho yigeze ashya kumbe dore rumasi yaje romani yahageze ndaje gumaho umuvandimwe wanjye yaje ko ntigeze muhamagara ni nawe muhamagaye uyu yari azi nkamujyanye muri bangalore nziza cyane umuvandimwe ari hano avini arayina muze ako kanya arabo yahamagaye nawe yahamagaye dore agakweto kweto neza neza cyo mwenyewe ramujiti yiyiziye ari kumwe na romani romani baziranye iki baziranye he urasobanukirwa yu misi wansi yu misi awuti mudasobwa muke nabizi mwahise mubivuga avini umeze ute arecyode bimeze bite sha
तुम दोनों यहाँ कैसे? ये सब मैं उकोरी चियानु। आदि चाहता था कि मैं Ati yamye ngo nisaba kuri ubukwe bwacu. Anniversary kili. Yipuzaga yuko ngombe kugutungura nari ngiye kuza kukurimba. Wari ugiye kugenda? Nanjye kandi nari kuza hano ibaze kwera. Intimelo. Avini. Pura na Biklamu ki. Bwo the chance ane. Uyu mugabo ni mwiza cyane. Mele. Agiye kumuyobozi uyu muji. Niko bimeze se? Laye muje. Yaramamagaye. Bwo kadar karta. Ambira gukora neza cyane. Acha la hamari anniversary hai. Amenye ko uyu munsi ari isabu kuri ubukwe bwacu. Ashaka kunyishyurira itike ngo nze ngurebe. Ariko narabyanze amafaranga ye nayanga navuga ati byubusa bitera ububwa. Amafaranga nayanga. Niyo mpamvu navuze ngo nze mbarebe natse uruhushya rw'ibyumweru bibiri. Sawa. Abaraza bacyo. Umusore agiye kugenda baramufata. Osha umaze kubyimba eh adi aap log chaliye mukomeze nataw naje tujende na muzi ni mayibi ni mukuru we muguma osha bol ichi middle class jitna senti hota hai na ajanga abantu muciriritse sha murawo musanzwe ngo mugira amaranga mutima ku mijyango yanyu Rich utna hi mental. natwe bakire rero dufite uburyo dukora ibintu byacu face karte ho unse ladne ki koshish karte ho un problems ko hum hi to paida karte hain nitwe tuzana bira bibazo mwirirwe muri guhura nabyo buri munsi bamagambo y'ikigabo ati abakire nitwe tuzana bira bibazo muhura nabyo mwebwe abakene tum log apne dimag ka zyada istemal na kar pao isliye hum pyaas ke daam badha dete ni natwe dutume itunguru bienda ku isoko bite nuko ari twe tubishaka twabakire nitwe dutuma ibitunguru bihenda cyangwa se tugatuma bimanuka kugira ngo turebe ubwenge bwanyu mwebwe abakene muhore hasi jo puri seats khali natwe tugende ibiciro by'amatike tickets kiki ukavuga ngo amatike azamuke cyangwa amanuke bite nuko araho mugomba kuguma mwebwe भाभी के चक्कर में तेरा भाई भी जान से बरो मुसरी बकुबीनु चांगवा उबरु बुजिमा बगावो बोंबी ndavuga mukuru wawe na mura mukazi wawe musore arabyumva घबरा मत rugira ikibazo आज का दिन rest musin wa nyuma nakumenyeshaga numunsi umwe usigaye nakugiraga inama rero ni bhabi ko khud ko gora sa avini ibintu bibe mu nzira na me to mar hitunga cyangwa se nzabyikore ek kaam kar reka ngwere sigitekerezo kutta palle genda uyororere imbwa ngwiki kutta palle genda worora imbwa mat palna zaru twa guhangana na ura mugore niyo nama ngukiri kitak bo tugendesha ubundi bagufata gute musora bayo nami kino pite domisi nduke bhangwa beta nibyatinze sasa koshiraho bibutse uyu numunsi mukuru ni isabukuru y'ubukwe bwa mukuru we ibiro libara biteguye nico giye cyo kubyiziza sasa ingi kharabe एक काम ठीक से नहीं होता आपसे अरे आपको मान यहां कैसे क्या मैंने सोरा रहा है ऐसे क्यों बोल रहे हो आदि ऐसा कोई कुछ ईशिमनी कहते कि हम सब स्वीपोसा को कैसे तो गुमाना स्टोरी हमने होना चाहिए वो आके गोम से को ईशिमनी जैसा आप कहें भाभी nguko bivuze munamukazi wanje w'igikundiro kya ngwiki jaisa aap namukazi wawe w'igikundiro eh kya eh ni kiye kibazo kya ya Niki sheri mbwira. Okay. Umese neza. Isne aaj mujhe pehli baar. Ino chura ya nyuma. Ya mbere. Anyise mura mukazi we. Uya rabzumva. Bloody emotional fellows. Ab ye emotional drama hi karte rahoge ya kuch party party bhi hai? Wo kamanya absorbing to. Second. Niki emotion bas zobira baye dukomeze
अक्सर ये रही उस बस की फाइल। यदि बस में मैडम लेके चलेंगे ना बीस ईश्वर को मैडम नाचाई उनमें से 20 के घरों में तो बेसिक गैस भी नहीं है। अबान बस वाइरे मुरी या मुरी रामो तो का 11 स्टूडेंट्स थे और 5 अबे चिवार बन्या शूरी तो मिस्टर रॉय जिन 4 लोगों के ऊपर अब मिस्टर रॉय हरी चीन चिवाजो फिटा उचा कुबाजा कर चुकी हूँ नफ़ुका जिन मिज जाऊंगे वो ये निवी बाजो एक क्वेश्चन मिस्टर रॉय हरी चिवाजो फिटा मिस्टर रॉय हे पोरी सुरियान कमिश्नर अब रिचा सुविजा मुराकोजी अब उमेश अकिरिस दो चिमा उजित क्वारे को कमिश्नर और ध्यान से कांडी हुई चोंडे कुछ हुआ तो तुझे बुझे तो कहाँ दूँ होम्से सबूत हमेशा के ना बंबुसे इविमेंट सब जोसे जाश्चर विक्लाम जी हासी मुगोरुरी हान तू वो तो करीची को मुस्तफे वाचु सासा अनारी कुकाजी हाय मेजोते विक्रम जी बिष्ट की गुण विक्रम जी बिष्टी निविरा रात जान ची मुसे बाम किए गंगु हमारे इसका चाकू बड़ा तेज बाँच चीजें चुम कुई जोसी उरुशी Brezio telefone. Sonobe. Mbasha. Ufite minota 5 gusa. Cyangwa tu mukatagure mibice. 5 minat. Iminota 5 gira vuba. Anji, dutangiye masaha ijoro. Imvura iragwa. Harukubitwa. Maze kumukomagura bamusigaho baragenda. Masaha ijoro. Musore agarura maraso. Musore yakubiswe burari ki umuntu agukubita ugasakuza bikaba iby'ubusa ukaboroga bikaba iby'ubusa bikarangira ucecetse ikibazo cyawe musore amaze gukubitwa sasa yafashe moto arerekera don't miss you miss once you miss out sasa musore amaze gukubitwa yigira inama yo kuza kwa muganga sore yarakubiswe ngaramutse barke har ghante ndashaka kumenya buri saha uko uyu murwayi amerewe abika dozie sawa turabikora doctor next year doctor doctor kabaiga araza kuzanza mukajyari sasa umva amagambo y'umusore araza kuzanza mukajyari ninde ari kubaza urasobanukirwa shad abi ashobora kuzanza mukubu ngubu cyangwa nazanza muke bar bar puchne se kubaza ibazo byinshi uri kubisubiramo ndacho biri buhindure बेटा मुंगो आंजे पेशेंट के लिए इतनी परेशानी कुबेरची उहांगाई चिए उयु मुरगुआई क्यों कुबेरची गुहांगाई ची शिजे उवन उयु मुरगुआई मुफतिन्य ये सानु जब तक इनकी सांस चलेगी बस उबुसी मब गांजे बुबेरची गो नुको तब तक मेरी उपगे बुरी हो मामा वे adi iruka sasa dore umusore wacu ngaratangirira kuganirira umuforomokazi ati ubuzima bwanjye bubeshwa nuko ubuzima bw'uyu murwayi buriho uyu murwayi ni nani umusore atangirira kuganirira nde umuforomokazi umusore wacu sasa yakinaga mu ikipe y'igihugu to ibi byose ntibyari kuganirira umuforomokazi ninde uri mu bitaro uraza gusobanukirwa n'ijambo kurindi dore umusore wacu twatangiye bari kumukubita saa sita z'ijoro दो बॉल दस रन या भाइयो जीत के दिखा नासा को कहनु तो चींदा न चींजू मुस्लिम भी चेच रिसा गाओ ज्यादा बॉल डाल इच्छा जी हो बोल जी न निकालेंगे रिसुंगाइन्या बॉलर भी अपना है और बराबर कुमांसा कुबा है ना जी भाई साहब बिरासा को रंगरा दूत चींजे जी भाई ये को मुफान सावा Reka turebe niba Adi arakora ibyananiranye amaso yose ari kuri Adi Adi ari gutekereza Adi ari gutekereza Mama we ati ati ya bayo tera kapir sore nibyo yatekerezaga we bayo bilal afroz ati ti asingara tate reka turebe chome kapas ati ni mubaya uya rarakar ati ari hano numusore muto dutangire ari kwa muganga haruri yo harurwaye na batata क्योंकि छक्का देखा उस समय नहीं लास्ट बॉल में ज्यादा अच्छा कुबे तक पिरा का था ना तू मेरा जो हा ये मामला गया मैं को मुफान नहीं गए अबे आईपीएल का सबसे खूंखार बॉलर है वो मुनिया ने सुबह रंगीरा तो चींज मेरे कुमांसा कुबा है ना बस ये लंडा ही रिस्पेक्ट करता है अच्छा ये रणी कुआना मुनिया बराबर का हुआ भी उनको नूरुश सभी को इंतजार था हजारों दर्शक यहाँ मौजूद हैं इसने फिर से यॉर्कर की फील्ड लगाई है मुफान नहीं गए रबना स्टार्ट दिरुस ये तो कौन बकुत सीन था
musore muturi hano abakipe yose ni wigenderaho bamwise ati sore tangira gutekereza areba abantu bahanganye areba udupiruko twagiye tugenda bouncer dale piraka gatandatu agapira ka nyuma uyavayo ati aritegereza ati Kumisa kapira amaso yose mu kirere to kapira karakenda mama we finish line umurongo yarawurenze bisobanuye ko batsinze adi ibikombe yarabyigaruriye yarabyimari muvandise amafaranga yacu urikito anke kulire wabikoze neza cyane nabikunze aba bavayo imbere kumbe Aruriyo mane tuje 10000 rupaye di Nagwaye mafaranga acharne kine kugira ngo utsindwe umukino Artu sala apni ya dashse Arika mafaranga wayakoresheje uri gutsinda umukino wa kigogiwe Sasa bigaragara ko bari bamwaye iki ruswa Apni pese offer kiye Upande wambaye mafaranga nabyemera Jackie Ariko natekereshe Agar hum log har gaye Yonza gutsindwa nari gutukwa pe Nawe bafana nubayobewe Clear me Niyo mpamvu nahisemo Abwe bezeti hoyo Okay muri make washatse kumuvandimwe ari utukwa ego To bye Ndabise umuvandimwe arambabarira Maaf karlo bhai Meze nga muri umunawe To yaha akar Kweri kwa sawa kuzo akigogiwe Ute safka Ugiye kuza gukoma ingweto zanje kandi urakoresha ururimi Yo bayo Siko bimeze Chayat maaf karlo Ubundi ndaza kukubabarira Uyo na gigikapu Avayo Akira bose rikanga ngongubita mene mbangubwire bisitiki nabizi natumye utukwa kandi watutswe bitewe nanjye ngaho nanze nyishura unuke yera siko bimeze nuka gira vuba ngaho rushi turashora amafaranga w'umusenzi ugakina ibanza byadushizeho akira amafaranga yawe toro pena Aya mafaranga yakoresha iri kugura amavuta Ratwa hada Kubera ko nijoro indoki zawe urumba ziri kusharira Ziri kukurya pe Omi Tugende Bosa ari hano Ibyatinze sasa Adi Zuka Ari 12 bajwe Zuka nyuma ya saa sita yageze Eh tayari hoja Uva ni mwawe yahamagaye Bad me wana chachu Harachari kari na mwana mzuka ya masaha Abi अरे नक्कारे निकम्मे आदमी भी ना बने बिगबॉस से मुनि चीजों की जिसाबे बाप जूत से यार की कोई चिंता नहीं आज ना बुआ नहीं किसी को ना जा सा हुआ मुसोरे हुए ने करे का ना चोबी इम्बी सुनो यूंफा कपड़े निकालो तो इन्हें ना इतने गुरे किरा बुबा आपको कहने इशारा मुमास मैं सारे कपड़े उसके मैंने वो मुझे ना Inyenda yanjosira tose Bisobanuye ko izumuka nyuma y'icyumweru Ubwo niho nzagenda Haguruka Uragenda wambaye gucu Gucha Tu samashita kyo niye? Ase ni kutari kumva Ahe bahu zaruri batu Ramani ya hama gaye kandi avuze yuko ari ibintu byihutirwa Chacha ji Anko Mene apne dono mene Nasezera nije basiki banje bombi Bina unka chera dekhe mai Yuko nasigira ngena nabarebye Kahin nahi jaunga Wo ek bar school se aa jaye na Nibava ku ishuri nje nzagenda maze kubonana nabo sawa nabibona sitachita ako kanya bavayo kumbe bari hafi yego papa skuli umutigeze muja ku ishuri kiko chinta nayo ngo mangakishwe nazazanyu rimusi ni kucumwera umuvandimwe byuka sasa ni kinebwe barakizi sande musi ni kucumwera yego और कोई बहाना आ रहा है बना अरे सिन मैं बड़ी बुतांजे बड़े से नेचरेस मेरे से भी उम्मीद चुम जर इम्मीद उम्मीद चुमी बस दस आयु में परंगरा उम्मीद नहीं मेंच अरे मेरे पास होते तो मैं देख जा पिते ना यार वाम गाना हुई ना यार पिते न्यू पने ऐसा ये दस हजार अच्छी ना तो ना परंगरा वाला Ibyatinze Ramani ngo yahamagaye ngo kandi ni ibintu byihutirwa umusore agomba kugenda yafashe bus nicyo giye cyo kwerekera sasa Aaj pure ek saal teen Ati ari ashize igihe nani mu rugo Ma bab ke baad Umubani mwanje ne wandeze Uske baraki Ababyeyi banje bamaze kwitaba imana Sore muto
dore mukuru we bamwisera mani meri cyane mera bhai umuvandimwe wanje n'ubuzima bwanje Monday to Friday mera bab banke yakundaga kunwara ku ishuri guturuka kuwa mbere kugeza kuwa gatanu akambera nga papa Saturday ko mera yaad usora kagiruca kamugenera ati ku cumweru yanekeraga ibyo neza neza mama yanekeraga musore muto dadu se recovery cyane ati yambaga maza kamera za litro enye ubwo nabaga mfite hangover se twari twishimye pero mabas ki ka gusa ijoro rimwe ik ruhani takat ka saya pad gaya haru umurozi kazi waje atwara umuvandimwe wanje amujana kure yanje so so mwibuke muri nishite uyu ni umugore mukuru wanje bamwita Devi se hasin velen uyu ni umugore mwiza nabonye muri isi ani ndeka guru akimara kwegera mukuru wanje wate yahise mutwara vuba na bwangu agai mba negeye yo dore kigoje yewe dike bat badal jata baravutse ngabaga we maze kuzana abagore barahinduka koko nibyo narabibonye edi ni badal gaya misi yakurikiyeho umubandi mwanje yaje guhinduka yamafaranga namusaka nkamubonana nabwo nongeye kuyamubonana to umugore nusiga uzari kuyabara akamugenera akamwama kanoti kamwe uko nawe yageneraga mukuru we madam ne mujhe peni peni ke liye mod yatumye nsaba buri kintu cyose pocket money gatte me buri muno tubwo nabaga nabuze amafaranga mu mufuka we yabaga ari mu rukundo rwiwe zaba ijye mutekeraga sasa to agahereza umugore ikigo gikirabireba akira sheri ngwiteho kirarakara kiraguruka ki mujhse better thi yaar naje kumenya ko uyu mugore akunzwe kunsumza nka pata nti sinzi ko nabwira ngo uyu mugore ngo ni iki ariko mbona ari nguba muri uru rugo yewe to napfuye we itonde itonde kigo cyatekerezaga adi ufite ikihe kibazo gucne nacyo घर छोड़ने का फैसला कर दिया नाश कुराइरा कोंगोंबा कुबा मुरुगो रुगो मुकुरुआंजे यदि नाश कुबा निरा ना आंको मैं जानता था भाई नरिंजी ने ऐसा को मुवानी में ना मैंने कोंगे एक उगे ना बिराजा कुमुआ बाजा अंदे देगा पर ना अब गया तुम्हांगे ना कुबेरा कोया ना पा जे घर से नहीं जाने देगा ट्रेन से जाना सवाशा उशा का कुगे एंडा फ्लाइट महंगी हो गई उपते गाड़ी अमोशी उड़ावनी नेगे जीरा हेंज ना कुबगिरी चीजे एंडा चिकोजी नुको चाजी cyari kizi ngo mukuru wacu aragagarika birangira atamuhagaritse ufate gari ya moshi indege zirahenze lekin aaj zarurat padi na bhai ki athi nyuma na nyuma dekhna mujhe bamagambo bayo at zarurat padi na ati uyu musi nyuma na nyuma umuvandimwe yifuze ko twongera kubonana reka turebe nambona araza kwishima bimeze gute maya muvandimwe do guseka haga eh wagarutse sha ko time laga diya wagisi bye byiza se ati karin thi subes anti yavuze ngeje uzagenda taye no kucishimira avini avayo kese wadi umeze ute adi na achivas reka nguza ndi bya saa 6 mujhe tumse ek zero ari kintu kingenzi nchaka kutuganira to the point njije ranga uga itumbira ibyo mama gari pele fresh holo reka manze mu bwokero nanuke eh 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 sun meri ban we nyumba neza imba mwana guhamagaye hano ya mujhe mfite inzara reka manze nje umbwibye urambwira sasa bigaragara ko kiri kunaneza mukuru wacu nacho eh hey. Takiyanga bigaragare kunaniwe batkaka yenuje kujyama tuzavugana ejo oya kubera iki lenge kubera iki ejo ubona atwata mbwira je nawe ngune kwangiriza igiye wikwigira umuhanga urananiwe mbwira kakanya teri bhabhi ka transfer ho gaya muna mukazi wawe rero harawo bamwohereje harawo bamwimuriye ka transfer abini bamwimuye okay nguko abagurira ni gisenyi
bagahita bakwimurira I Kigali cyangwa bakakwimurira muri Amerika kiramuseka kiramuseka Avini bamwimuye aragiye we narakubwiye ngo abagore ni ngamafaranga baraza bakagenda Ram Lakhan Walden guy Tiza kubugarutse mu bandi mwe Kirishima Kucumwa tuzari wa filime ya Feyi Tonde Walden guy Tiza kubugarutse Kiraseka Kwa gatanu tuzari wa filime ya Feyi Ku isabato tubyine Kucumwa ruwongera undekera ibyo ngizo wandekeraga we Kirishima Manzu nyumve neza ariko Wewe uvuga n'ugira ikibazo Turaza kwemeranya ibyo uravuga byose Vuga ibivuye ku mutima wawe Wowe Ndimo ndakubwira ngo wowe Wowe nanje kigahita kimusubiza Ugiye kuja muri tamuri Ugiye kujana na muramukazi wawe Muzamara ya meza abiri Kigo gikirahwera Ati Umeze neza Ase uri mukuru wanje Chawuli chiza mu buzima bwanje Naho tabitu je Ndi kukwereza nyana mukuru wawe Na muramukazi wawe Kugira ngo atazagira ikintu kibi kimubaho Atere college ke dost bhi honge Ufite inchuti kandi wizeyo Bol raha hu main Ntabwo bizashoboka Ntabwo naje sinshaka kuba umukozi we Yutse ngo nabonge mahugurwa muri Bangalore Nakajanye nawe Ntabwo ndi bujeyo niwe mwanzuro wanyuma ngo uhaye Hari ikindi Ziza Bachpan se aaj tak maine teri Iteka narakoroheye ngumva ibintu byose wifuzaga ndetse n'ibyifuzo byawe ngabyuzuza Aaj zindagi mein Gusa uyu munsi umwe Mujhe teri Umunsi nari ngukeneye Wachote Unyeretse kwa kuze pe Wakuze neza Sawa urakoze urambabaje What a mind job Asi wabyize gute Satwe emotional blackmail bi si Kugira emotion kubujwa kumvisha umuntu ikintu ushaka Kira rakara sawa ndashayo Abita le data Ndashayo kano kanya Ngende mkira ngende Uwe Ndachiye Kira garuka Kasa za nagige apko Gusarika mburile Nae nochi Ichiza wancho achiribi nini viru huru bgongo Umutkujie kumeneka Hey Arachite jereza Ndibzati nze sasa Gore mwiza muhabwa n'Imana sinzi no niba mwabikora gufata mugore wawe ukamutanga akaja kubana na murumuna wawe ameza abiri Kereka Feyi wenyine Adi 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 mere umeze ute muvandimwe we murekera uramuna mushuje umusuza mwitonze ariko ni muramukazi wacu Acha chora. Yeah. Ibyo mu byibagirwe. Chandel janta. Ura numwishwa wanje. Chandi ndakuzi neza cyane. Ek bar me kisi ko? Dek. Yo tubonye umuntu twemeje ko utagomba kumwibagirwa. Let's sunte are. Correct. Niko twahere tuva kera tukiri ku ishuri. Tum three idiots ki stories. Che chore. Chala ja. Thoda. Izati ze sasa. Bimutse. Yaraza barakwakwanya ibintu byose bishira mu nzu. Bas bwaracyeye Ikigo ni kinebwe dore kubyuka n'ukumanza kugwana n'amashuka Hey Abayo Bachpan me dekha tha ek baar Kwa yo cyarangira umwana Badlai ne Ariko ntiwigeze uhinduka Udama rabyuka senga Magira inama mu byuke musenge I gusenga ni byiza to uteka ka chai mu gitondo cyasinziye numunebwe mudama ari hanarita ku bintu byo mu rugo iki kivayo ariko handakiri kurara shire ipoto yacu na mukuru wacu rekasha dama payo Good morning ma'am. Ngana mutse mama. Umeshi. Umeshi charumana kuzi. Reka tunyure hano tugiende. Sambusa.
Dama payo. Good morning, ma'am. Madam, aapko commissioner. Mwaramutse. Commissioner tubazaga nduherere ye. Sudden transfer hoga. Bakwimuriya no mu buryo butunguranye wa mudamu we. Abena? Ni commissioner. Chi mushe bi late pata. Nanji nabimenye mu minota ishize. Damu ne. Kaba ate sida. Meshya mge yuko wifuza kuyobora uturere tune. Do socha aapko bata dun. Reka ngubwire rero. Rayganj Kanakpur. Ntabwo ari byiza kuja kwirirwa uragenzura uturere dutandukanye harimo akarere bita Rayganji Kanapulu Idira nako bita Vagra si byiza kwirirwa uraje kutugenzura utwo turere natugezemo amakuru yose ni neza murakoze cyane ku makuru mumbaye commissioner waje na none urakibazo sawa commissioner umesh gari nikelwaye medo nagira ngo rutangira imodoka hari uturere ngiye gutangira gusura aka kanya nangira kugenzura yego madam turatangirira he turatangira muri Rayganji dukurikizaho Idra dukurikizaho Vagra mbibutse utu turere nitwo commissioner yarabwiye uyu nguyu ntugeremo utwo turere naratugenzuye madam nicyo bikore kandi commissioner atubujije urumva biragaragara ute to bata dena maine wakavuze ibyo iyo usango naburi gukurikira amategeko yanje tupewa tugaruke no sasa zo ikigoji akazi ko mu rugo pati bitunguru tapuye tu tangira gukata bitunguru arakat Amazi ya jibu Mwenye kuyagura kwa nare To Ni chinebge Kiraza kia shiramu Akazikara rangi Hello Hello Umezuti Aptiku Mezeni za sheri Adi amezuti Adi Adi Raman ka phone Ni Raman ni kuri phone Zera podo pipi. Akira pata amazi gano zagusukira ziranabyo. Cyavyo kizinga kigiye kuvugana na mukuru wacu. Fata amazi uze gushukira ziranabyo. Do. Kirarakara. Ni kinebwe. Do. Do. Ukubura akazi koze ibyombo iki zose niwe bireba. Kumesa Rekeraho dore ngidi myenda niba warangije Sinyari yavuyeho araza kanara igenza fresh aramanuka makira tangira Makuru ki mu binyamakuru ako kanya umugore yishyira amakuru uyu yaraje kureba make umugore ashyira iki amakuru Napfuye we Dego Kampero ugomba kuza kukazi kugiye ukagerera igihe bina mu ugomba gukora buri kimwe ngo ubwiye utamanje kundeba mu maso sawa or agar muje kaam acha laga nimba ndu gukora kazi neza nzaje ndagwemba 200 buri kwezi adi yego ako kanyaru hagurutse uyu ninde yao ni umukozi twazanye ngwino hano yip gaga sara kam karegi uya zita ukazi ko mu rugo bazase saman layi Aza sukwiresira nabyo azoze byombo azateka byose nzabikora urabona ariko urabizi turi babiri hano ntabwo dukeneye umukozi imirimo yo mu rugo yose twayitaho mubwire ngo urakoze umushimire atahe iki kirahindukira madamu aravuze ngo rero byari kuba byiza iyo uza kubuza icyongereza Kutazi chongereza ni byo bitumye ubura kazi. Kapure chat pe Ati ndi wibagirwe kwani kiyo myenda. Nurangiza unakorope. Umukoza arabyumva. Umva musore. Mbuli ekiga. Umudamu aravuze ngo ntabwo yakenera abakozi babiri mu nzu imwe. Bigaragare ko nari umukozi. Kiramuseka. Yewe. Musora vayo aja kwani kimyenda. We murebe yaragarutse Sushima bare wa munebwe yaragarutse baramuseka uyatumutwe
kanyaramaga yahamagara anti we adi arimne barba anti we chachi ubuzima bwanje bwarangiritse kya hua byagenze bite mbwira buri kimwe urayishimira kwicara mu biro akaba ari kumva ko ari akayaga ariko njyewe nabaye umukozi hano imirimo yo mu rugo yose ni njye uyikora yakugize umukozi yamfata nk'umukozi neza neza ndakwinginze muze munabare ngiye kubikora kano kanya ngwino twibane ndaje rata umusore ntibyatinze yafashe iki igikapu acyaho wo kukamoto agiye kwa anti wiwe umusore ageze hano funga feri funga feri yitegereje inyuma mama we dore ngo arabona ubwiza budashirira n'irongora dore ngo arabona umukobwa neza neza wagira ngo ni wandi warebye filime ya feyi cyo umusore arakata araza araparika kiritegereza kiritegereza dore umukobwa ibi nibyo nababwiye figa ni imiterere imiterere iragurisha dore amasoni umukobwa arakibona nawe dore ikigo yewe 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 dore amasoni umukobwa aracyitegereza gifata fone alo afite igitekerezo cyo kuzana fone nshya umukobwa avayo umukobwa afata karabo igisore kiri kwihamagazwa nta n'ugihamagaye nyihanganira nyihanganira gato yego nagukunze cyane ese wakwemera ukambera umugabo mva amagambo y'umukobwa bakobwa mwige kuvuga umukobwa mu karabo dore ikigo do nta no gushidikanya yafata karabo umukobwa asubira inyuma umukobwa araseka ukabibona umva ngize guca umukobwa aramubura hano yewe mbega umukobwa aciyeho abwira igisore wakwemera tugashyingiranwa ntibyatinze sasa umusore yaje mu myumvire mibi hano gukeneye ni musha uvuze ingingo umusore hano atangira kuganiriza sasa inshuti ze ibyamubayeho uriya mukobwa yankunze bya nyabyo uzi ko yifuza ko namubera umugabura tugakora ubukwe wasanga yaryohewe nabi iki kiraza kiraryama ubu ni ubusazi ako kanya baramuhamagara yego anti kutigeze uza adi byagenze ute nageze mu nzira narwara umuriro uba mwinshi biraseka dogita wamubonye ako kanya dogita yahise ahagera iki ni igicucu wigira ikibazo ku mafaranga wumvishe naza kohereza udufaranga igo wohereza ibihumbi icumi ngeneye kwitabwaho pe n'imiti ubwire avini yakwiteho mbega uranyimukije yaratashe sasa asanga bamufungiranye harafunze we uzi ko yamufungiranye hanze kurayo fone muvandimwe yahamagaye mukuru we icyaka umugabane wanjye ibi ndabirambiwe
अधि क्या बोल रहे तो अधि उरकुबु गिबिची निके चवाजो फिते दो ड्रिंक क्या पीली नजिये कुंदु चुपातो भीरी नताशे जांगु मुगरो या मफुंजिरानी कलर अलग सफेद अलग निजे उम्मे सांग कोरोपा अकाटने पर गकाटी बितुंगुरु बुरी मूसी ते छोटे अजा ओ छोड़ो आज एक भाई ने इवि नबिरांबिवे भाई बोला उसको असके बारा निता नुमुकोसी आपके हम अगर मुगरे वाई फुबा जिरा फुबा को फोन लगा मुहम्मगरे कनो कान्या आपका छोटा आया उमबकिरा यु कोनी कुमुजांगो आपका छोटा आदि आदि शांति करना तो मान तूजा न्यूवनेजा की मैं उनसे डरता नहीं हूँ डर लूचा कुमबकिरा कोना मुतीन्या मैं नहीं डर जोरा मना मुतीन्या सी मुतीन्या को कहने मटरा राका तीतीन्यू मुगोरे तो नोर कुछ आमुवोंग तो भैया मुपांडी में मुकरूं नहीं मैं घर पहुंच ना कैसे मुर्गों ने ऐसा नानी चिवा संपीते आप क्यों रंजित ले रहे हो ना आप करीब गोम कंगो हंगा ही चे पानी पी के सो जा उज्ञानु पता मासी मेरे को जाम सावा उरोते ने ऐसा बिना तांगा आशे मुगरा भाइयो दो Dorubgoba ngufura isigaho Agavuga byinshi Ndi byatinze sasa Ike chabie Zoni mfunguzo 01674774 Iyo niyo nimero yanje Mene sura ya tuwari memri bote Narumbishe ngufite ubwongo bufata cyane Uyifate rero ट्रेनिंग नौकरों की और एप्लीकेशन फॉर्म सीधा अरे कुन्ही गीशा को मुकसूर मुरुगो नूना रे कुंबेरे जीपा परंगों ने इंसावक कस मुनि सीआईडी ये एप्लीकेशन नहीं भरनी कुतारी कुजुसा यो फॉर्म योगु सावकाजी पूरी भरनी है ना सापे ना जा कुयुजुसा ने कन्युजुसे गीशराइम न्यांडा चिना गमुरी पुबे कचरा घर के बाहर फेंक देना लेकिन इसे रे को यो म्यांडा उरी वी जाने हांसे कच्चा करके बाहर फेंक देना इसे रे क्यों न्यांडरी में जाने हांसे भैया मिल जाना बस चलन जी रुकवेन मुवादी में वांजे बस अरे को अब बस इसी हगर रे बीस चला चल चले सा निजात इन चाइस क्या गरुका मैं उत्साहनो या बोलने उमको बगा फर्स्ट टाइम अरे रुको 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 वे मगर मुकोबगा भाइयो मुझे पता था तुम जरूर नरिंस को नहीं गुस्सा जानो कबीस तुम क्या हर लड़के के साथ में असे नीत को रूप पीछे कुछ खास है न्यू जिरा को होंगे बोल से ओ या और चांदो कन्ये आ नरिंस बीस तुम बारात लेके आ सकते हो नी पोसर रुको उपकोबगा चुबगा को अगर चान वो मुकोबगा तुम अल्कोहल असे वंगे भी अब सब के एंगे चांगो आई नताशा तू गेंदे 8 सेकंड तू मुझे अराशे कॉल करूंगी मेरे से नंबर यावे नगो अमगरा 203 इचेनु मुनाने 45 makumyabiri gatatu chenda 5 umubari wanyuma ni gatanu mukobwa chaho naza kuguha magara mukobwa araseko kabibona dori chigo per se aragiye nanone we ndi byatinze sasa dori musi wose yaragiye arateka fona ifashe mu ntoki ahari hose fona ifashe mu ntoki ategereje ko bahamagara muri kunsa kuriza bwije batari bamuhamagara sasa akukanya fona la sona mucheke mucheke alo Natasha. कौन Natasha? Natasha ninde kona muzi. Ke chakkar mein pura din. Wao ni wategereje umunsi wose ngaragwa magara bikarangira dahamagaye. Baramuseka. Adi karke puri zindagi. Ah. Akarna chahti ho. Ni wo kaga ko bagashaka ko ngarongora. Ubuzima bwako bugahita bwangirika. Too late. Wacherewe. Tumse la bad first sight ho gaya. Je nagukunze gikubona. Tumhari eyesight to theek hai na? Ase masewe ya bararebye neza. मुझे देख के यू टर्न मार लिया था तुमने ओ चेनी मुता बना क्वेरेब्स ने ऐसा गांव को इन्होंने एवे नोंचेरा तुरे वैसे तुम्हें हुआ कभी लव एट फर्स्ट साइट आज वो वाली कैसे उगेरा कैसा उरकुनो नंबरे
दवा थर्ड साइड हो सकता है हरामाई कोई को तुम नहीं ना चुबरा कोई गिरा गिस अभी मना है तो आकर सवंग आऊं कोई नुम पते भेज दो मैं तो रस्ते में न्यूयॉर्क से वो एरे रे इंसान गुटोर ये तो बता दूंगी ना वन चाका उराजा कुंबन एक काम करो सवंग तैयार हो जा इच्छे गुरे मैं आ रहा नाजी See you beauty reka tuze kubana na gikoga cyiza ya bada See you beauty mana ibiratangaje undega kese ubundi sura mubona gute mana sura girucha sura fite ubwongo ubwongo bukora neza zo tangira gukoresha ubwongo tangira kwibuka umukobwa yibuka plaque y'imodoka P02 UP0 kabiri 818 umunane rimwe umunane rimwe checka jaldi ushaka iyo basi yagiye bana bize neza bite kinene colleges kitni hai find out kar sura teachers pagal thi maine jhela karwas karwas hai kya koi karwas we are chuka bachindra mura ha chha magambo पागल थी मैंने झेला कारवास कारवास है क्या कोई कारवास निक आरिचिव का चिंबुंगो आरा बस इंबुंगो तो नहीं हाँ ओ या कारवास जरूर है बाहर हम चुंबी गुस्से आवा गोरी महिला छात्रवास चुंबी जानो बजीता लवाना जी नेने उमान नी चुंबी जा आवा गोरी बिब्जात इंद सासु मुस्तुसोरी या बु ये यो सरा सानो Agize gucya zo zo eh imeze te bebe ure umukobwa uri hano na Karens na Karens haru gutoro kikigo pije kagufata mje laga harja wamenye gute hondi chito me to bigya tha jo mene natsinze umwanya nabitekerezaga jao ngaho subirayo rero ngwiki apa jate we pakdi gayi na Tsubeba kampata lagungi ndaza kubana nawe main nahi sach tach ke va zai tanza kubana nuba ni bampata apa jane ke liye thodi aayi nabwo nasubira inyuma chup chap chalo reka tugend ha tuje eya hu je ni mushahano main ho na ugira ikibazo urambitse twara tugende hey ukobwa arabyisavira tubyo tugaruke hano sasa na akubwiye ngo witonde filime z'ubwenge zitangira gace haruri kuzari kwiruka ngaramutsenya kuba yego bayo ndashe tegereza gucya hari umuramburi murambo kanawe murambura guruka ko kanya barabana yewe mugabo ni muzima mugabo aragenda kaje mu mashashi akamara mikiye kireke aap ye sab kya karte rahe ase kwari komeza gukora ibintu ngibi mele banne wale kandi uzikugiye kuba umuyobozi w'uyu muji ye sab ibi ndabwo bigukwiriye nehi marsa na muntu numwe wanyica bataye pandit ji बापगिरे पाजी तरों का खेल है इनकी कुंडली में लिखा है मुझे करागरा कोई नहीं मारा बिरा करागरा यूको नाम उन्होंने मुंगे वामगी इच्छा वो मेजर मिल गया ये कुआं मजरत कुआं मुबोंगी मजरत कुआं मिन्या हाँ नहीं रे रे ये मुगबरे रा करा निपजाती इंजी बापा शिमोतो का गो मजर बा मुबोंगी बापा यू संबल तैयार urusaku ndigwinchi thank you urakoze vikramjit best vikramjit best nakuzi aur ye bhi janta ho ki aaj tum yahan kis sini bambu uri hanu aap to antaryami nikle vikramagare kuzi uri chimwe aur kya kya jante hain aap mere bare mein ichindi wabunzo nichi wa mugabo we mugabo bayo tumuga kukaguru angrezo ke zamane mein tumhare purvaj ati aba sokruza wa changose abakurambere bawe
hamle ke nibabayo boraga kano gace bitaga damuri aho bali huwa karde mu myaka y'abakoroni igiye abongereza bari bari hano mu buhinde arisle aaj tum raj ubu ngubu rero urifuza kongera kuyobora kano gace ka damuri hamle pe ubinyujije muri politike mugabo uri hano hamle ka shanghai banane ke baad uri murasezeranya abantu yuko uyu muki wa damuri uzawuhindura ngo muri shanghai MLA ka chunao lad rahe ho uhanganye mu matora yo kuba umuyobozi w'uyu muji mugabo uri hano super ke naam se kariban 1000 upite imodoka igihumbi bita kabi imodoka wazisize kuri brand ya super mugabo upite imodoka igihumbi bido adi gadi ya filala kimwe cha kabiri cyizo modoka upite ziba mu muhanda na byangombwa zipite garemele banjaoge bisobanuye ko numuyobozi muji sari gadiya nabwo uzongera gukurikiza amategeko bizaba birangiye mugaba afite imodoka igihumbi ngari ku kimwe cy'akabiri cyazo na byangombwa zifite koi bus se safar karna chahe sinito gusa yewe wa mugabo we uherutse gutwika bisi bisi yuzuye abantu uri kubaziza ko bayigiyemo bakaba batagiye mu modoka zawe to busse jala dete ho Bisi barayagaritse baraza bameno esats kigabo ni kigomedore bisi ngira yitwika Bikneko tayar hai usse khareed Aba police bose bashoboka muri uyu mugi wabahaye ruswa Jo nabike umu police wanze ruswa yawe akabinyanga mugayo Uska ukora ibishoboka byose bagahita bamwimura Farkarwa dete ho Nahi nahi Oya oya kai pa transfer aba police bose arije bidashoboka kuba bimura karwa patam na business umu police utimuwe uhita umukora mu nzira to ribintu mugaba akora yoye yoye kigabo kiraseka sab log tumhare super mein safar kare ati mumezi abirashize nibwo twitse iyo bus iske liye 3 mahine pehle tumne kugira ngo usobanure abantu bose yuko bagomba kugenda mu modoka bita super imodoka yanditseho super buri modoka yawe yanditse izina super bus mein aag lagwaye jisme 40 log chalaye gaye ati muri yo bus watwitse hapiriyemo abantu 40 40 logo ke murder ibimenyetso byose nabifite zagaragaza kuri umwicanyi lene ke liye ayo na Niyo bambu uri hano uravugisha ukuri Bereze ibimenyetso ibintu byose birangira Ese khatam karo Gute ibintu byarangira Ese Gute Us din sirf 40 log nahi jana Ura musi nabwira abantu 40 bapfiriye muri ira modoka Un sab ke parivar Ahubwo imicyango 40 niyo wangirije wa kigo giwe Mugaba kiragahinda kuri kirunarebe meri ek hi beti thi nari mfite umwana w'umukobwa I had a daughter job milne ki khushi mein yarari kuza garutse mu rugo u ghar laut rahi thi yishimiye ko yabonye akazi ziyararira ash nahi paye nigeze agera mu rugo mama we muri abisi kigabo cyatwitse ni mwe umukobwa muzehe yarari yari yishimye ngo yabonye akazi ariko ntiyagera mu rugo Lasho ke bhed mein apne bete ko wabu subujo twahungabanye kona umukobwa wacu umubiri we wose wahiye ibyo tuganirira majoro yabaye umusirikare mu ngabo z'ubuhinde kuri kiruna rebe umukobwa we yaratwitswe zaitegereza gucha nibyari kuganirira ikigabo icyabikoze kiri imbere ye muzehe yararize birababaza Uziko n'umukobwa wawe arangije kwiga igiye cyo kubona akazi agiye kugwa ku mafaranga bakakubwira ngo yapfuye uze yaraboroze arataka bahut dukh hua hoga na bigaragare ko ababaye pe nabyumba apki baatein mere dil ko chhu gayi ibyuvuze byose bikoze ku mutima wanje tipo Yego muvandi Major sahab ko koi pareshani Ndashaka ngo umenye neza ko major tahungabanye cyangwa ngaduhungabanye Ari sabut lelo Ibimenyetso byose mu bikosanye ubundi mu mureke agende Jangme
mugiye cy'urugamba nakomeje kugwana nditaye ko nabuze akaguru niyo mpamvu ibyo ndi gukora ndi kubikora neza kano kanya igihe cyose nzaba ngiro wa mugabo we ntabwo nzigera numa inzozi upita zo kuba umuyobozi w'uyu mujyi ziba ukuri Vikram Ji uranyumva neza kikaba kirarakara किसी के सपने के बारे में इस तरह से बात नहीं मशहूर हुए करते में ना अगर इस जगह कुफ़ का कानून का कोंगा को कुंजों से सुमुगा आपको कानून ना अगर बड़ी चेस पाप लगता है इच्छो निचा हा तुझे लगेगा न्यू अमुन्य बजा हा एमएलए बंदे की बात तो दूर राज्य की तो कुम्भ में वसूल यू मुझी मर गए सवा तो मैं अपने आप को ही गोली मार लेता हूँ। गावरे कनीरसे नो निहो निबंधा भी मांबु यूरोपुर गुआंचे। दातिंजे चिरासमा चिराचेचेका टीपू मैं अगर खुद को गोली मार लूं तो क्या करप्शन खत्म नहीं रहा सर उसको इजाशिरमुनी चिकी हुगु मुझाएगी नहीं भैया ओये मुफांदी मिट जाएगी उबुक्चेना सिर्फ कबूज आगवा नुकानी नहीं रहा सर नहीं भैया ओये मुफांदी इस बुड्ढे की बेटी वापस आ जाएगी उपकसे नहीं रहा सर उमुकोप का वही मुझे अजागर रुका अरे नहीं भैया ओये मुफांदी मैं तो क्या मैं एमएलए बन पाऊंगा उपकसे जो नहीं रहा सर जबंगी भाई उमुयोजी वही मुझे नहीं भैया ओये मुफांदी और अगर ये बुढ़ा मर गया तो उपकसे निकी चावा उयु मुझे अपुए तब तो जरूर बनेंगे भैया अच्छी मना गुफ़ुज़ा ये तुम ये वज़ू यु मुझे ना मुन्नुनु मुझे वो आगुतांग भैया मुझे बारा मुरसा मज़ोरो मुज़िमा बारा मुरशे तो जीतने की कोशिश कर दूसरों हाँगे ना अंजे वो अपनी ज़िंदगी हार या वज़ू मुज़िमा विक्रम जी chikabo chivayo nuko chigenda chikabo chatwitse basi irimo abana 40 none dore kirashe na majoro ndi byatinze dore ngo barahatwika ibimenyetso byose barabitwika tuvyo tugarutse hano dore chapa sambusa vuga nda kibazo narwikechwe chal mera hai iski warden ne iske vamagambo बिना संकोच बोल फुगनार गुई के कुए ऐनी चाहता कि नताशा अब ना बोल निफ़ोसा को नताशा अकोमेंसा को मम्मरी आरा मचूंबी हॉस्टल में रहे इसकी वार्डन ने इसके खिलाफ बहुत ना बोल मुरे बेरा ना गरीब ऐसा कुड़ी हुई और बिगड़ जाएगी वो भी कौन सी दूध की ना बोल ना तेरी ना बता अगर चिपु वो अमुम बीचे बेटी उम्बा रे पास रहेगी ना नबी सुफ़ तिम्यत कुआरे मनीसा गुड़मी इसके निफ़ोसा को मंगा गुमाना चलिए यहाँ ले आए नियम बांधना मुझसे नहीं इसका अपना ही घर है अंकल जी इंसु यांचे नियानु ला चिबाजो ना असनी भी कपूत तुराबाना अवनी जी 2 साल हो गए तुम्हारी शादी असे को मज़िन्या चिवरी उको जोबो कोई आरी को क्या सोचा है उनातेका न्यूपीवर उका जियारी कुब्ज़ा रकाना जब भी पूछो ना इतेका यंगु बच्चे की चिबाजो उरसेका आ गया ये निकम्मा आजकल चिना तेमेरन चे नहीं ने अपनी हॉट गर्लफ्रेंड के साथ भटक रहा हाँ नो मुरी मुगिया रहा बकोप का बशुशे नहीं रुको नहीं मेरा ना ना वो हाँ हाँ ले सावा तेरे मैं तेरी गर्लफ्रेंड का बाप यों से कुबा वो ना से वो मुकोप को तेरे था ना की पूजा कुबा जिच्छिवाजो एक घर में रखेगा क्या ऐसे मुकोप को रुको तेरे था उसा मो तुसा मुरी इनसे हम करूँ वावे शा कुदा शागा कजी वो अंबो वावे क्या पता आप नींदे वावे में ना जैसा चिंदी चोरना उसको मेरा कुसंग ऐसे मुकोप का तरु मुने सिंगा वावे और अपने घर अजय ते मेरे जहो कुबा रख ले तो अपन हो वावे चुतांग चले आप रेका तुझे ने मेरा कुब गई सबाई पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं बिन बुलाए में बानु बागरा करेंगे वो बता तुम ही हुए अच्छा आदि आजी मेरी कजिन निकी हमारे उन्नीश को आंचे भी इतने ची साथ रहेगी आजी ये गुटांजे ना कुआ हानु दो दो एक्स्ट्रा टमाटर दो उपको भी उसे कौन होने वो आरु गुटे का एक्स्ट्रा प्याज एक इतने को आते का तो कभी कुबा कटोरी इन यंजे निवारु मुना ने जिगे तस्वीर चेंडा एक्स्ट्रा दाल सब्जी 6 रोटी एक्स्ट्रा आंजे ना कुबे गुटे का तो सर्वी भोगा नू कुबी कुबा अम्मा फरांगा 100 रुपए पेट्रोल के भी ले लेना उसे कॉलेज ड्रॉप कर देना आजी गुटुरु का उमुसी umwishwa wanje ugiye kuja uramujana ku ishuri uze no kumucura oraha boska kamra yatse kanagiye gutangira kwa muri kina cumba guturuka kanya genda ubimubwire yuko ari ugiye kuja uramugiza ku ishuri nisiki bad
मैडम ये भूल के गई। आसुविन रिची मैडम आप बुझे। इंज में मिले ड्राइवर। नो नो भाई नो मुशफेरी। सिर्फ मेरा नौकर था। अब तू मुकोजी भाई मुशफेरी। ये गुतांगे रघु फतने जाओ मुंगीश को वे। उया भाइयो। ये कुंज ना चिरियो वीरा। अगर मैडम ऐसी है तो ये कैसी होगी? आसुविन भाई तुम्हें तो आदमी से कुरी है। नानु करेंगे मैं कुंज ना मुं। इन्हें देखनी। हेलो सुनो वे उम्पनेसा वेट कर रहा हूँ जल्दी आ लगूते जरे चांसे की तरफ बुबा मेरे पास टाइम नहीं है सिंचा को अंग्रेज़ सुमगान्या नो चींडे आप कैसी कारी शेरी वे निकानिकी इकी चांगा कुमुरे बा मुको के इच्छा रखूँगी मोतो गिटेरा कीच विंगोरा कमुजामा सिंबिशाक Chega rimber, aramgeje, simbi shak. Amukorao, tira parika. Jahas. अरे उतरिए ना. ना वैसे मुझे हासी. देखो, पहली बार जब आपने मेरे वंगों से हो. ना मुझे लगा ओके इट्स बाय मिस्टेक. नांगे जना तू उसा, ये का क्वारी कोसा. कबीरी. दूसरी बात मुझे समझ में आ गई. वंगों से हो उबी शक. आपकी नियत में कुछ खोट है. ये ना बंगीरी हम नियत क्वारी में से कुछ. का सेटिंग आप गंदी बाबा हूँ मुझे भी तुमको तो कूदन लड़कियों को मैसेज पहुंच जाता है अटैक ना आपका को मुझे सिमा तुम ये इके शिकारी बनके उसे भिखारी बना दे सिंधु आ मुंगा बकुगा वो से बाहर आ गई तबे मेरे का कुत्ता रह जाता है बड़ा जुबने ऐसा का ना घाट का ना लड़की के साथ का बस अपने सिनी पुसक पूर मुकोबा तो कूदन मेरी एक गर्लफ्रेंड जेम भी तुम मुकोबा तो कूदन ना प्यार करता काली ना मुकुंदा चान क्या पे चेक कर लो नी बुत विशा को मुझे ना गोरे से फोन है उड़े कुमार सोशल मीडिया चानु कहीं कमल लगता हूँ पर मैं बहुत शरीफ हूँ जो बरक पढ़ने को अगर अगर मुने बगे अरे को शरीन ना मुंबा हुई चोन सकती है तो यू विचार कुरुहान दे कारण नोंगे रखूंगा सही तो बिगांस वाया आप आगे चले ये बुत विचार का उसे बुते का बिसिया गेंदा सावन ना अगर निपकोंगे वे आइन तो क्या शरम मुंगान्या बैक रखिए बीच में चंचिका पकी शिरागती अंजना हुए चिराफू उतांगोरा चांगा नो कुमुरेवा तो नताशा का कॉलेज है। ये आनो नताशा ही गवे। हाँ चाचा जी। ये गो आंको। का फैसला लेने से पहले। विचार चले सो कभी नहीं मेरे को पता तुमने आंसरो। ये भी है ने बीवी। सोच लिया चाचा जी। ना विचार चले सो मैं आंसरो ना हो फर्स्ट आंको। सावा। मैं तुम्हारे पास आकर पेपर साइन करवा लेता हूँ। ना ऐसा कुपत इसो माँ परो उसीने। आप कल पक्का आ जाइएगा। ना कोई इनसे उस दास से जो। कठन मेरे घर तक नहीं पहुँचा ना। ना इनसे मुझे भी नहीं ऐसा। इच्छिच्छि भाइयों। आगे से कुछ बारा कुमित चना चिरा इंदु चिर तुम मेरे घर तक पहुंच गए मुझे कुकोली चिया नो भाभी की बहन घर पे मुझे क्यों अंजरिया नो मुरुगो मुझे भी भाभी की अभी ने तू सावन नेशो चलो ना कोई इंसे जेन ना भाभी को पता चला ना मुझे अभी ने अरिया नो आज कोई इच्छा निचे जेन और उससे घर में रखेगी क्यों ऐसा क्या खास है असली निचे चिरे इंसे निचे की तांगा शकुरी हुई नंबर दो माँ का दूध पिया है तो बाहर निकल दही पिया है डेरी का पिया है नो निचे गुआ ना कोई इंसे जेन ना जाऊंगी छोड़ो मुझे सिंचा कुपान आपको कहने ना वाला चिरा मुरे कुरा ये वेजिटेबल कटर बेचती है उइने और उजे कुनिगिशा ओकोबा कटिम बोगा हां क्या हो रहा है निकी निची चुगु जे मेरे निची ऑनलाइन पे से वेजिटेबल कटर कैसे बाय या शका कुइगा ओकोबा कटिम बोगा ऑनलाइन वेजिटेबल कटर ओकोबा कटिम बोगा मैं दो दो छुरियां तो है दो फिट जुमा बिबिरी क्या जरूरत कोरे की मत अब जी कोरिदास अच्छा हो हां हेलो इचिचिरी तजेरेसा की निकी किरासेका Você cari we ho? Mish kwa? Itna bada game. Mere saath bola tha na? Nara kubgiye. To tumhare ghar. Nzatangira kuba uzaba uri. Sinchaka kuba mu machumbi. Mama we. Jo. Barabona na. Hey. Jo. Mera chakkar tumhe janta hu. Tum मेरा चक्कर तो मैं जानता हूँ। नरिन से उनको कूर। इस साथ कब से शुरू? वस्तु अमिनु तो वांगूर। दादी से। नवी मैंने कुमुसु अविनी, कुबुके बगर अविनी। पहली बार वहीं देखा था तुम्हें। निपुण बगर मेरे ना कुबो उन्हें। दीदी। कुसारुई चीज़ आ। कुबुके बगर अविनी। दूध। गुनुके बगर मुक्रुए। और तुम्हें रोमान आती थी बस atimya nari wambaye nabwari gukwiye abantu bose baragusekaga ngo musi nibwo nagukunze adi ekdam nakara aur nikaba abantu bose baravuga ngo adi ntabwo azikwitaho ki ladki dekhi akeneye umukobwa uzamwitaho bane ko tayaro maine usi din decide kar liya yo mama na pashu mwanzuru wo gutangira kugukurikirana kubereka itigeze ubimbwira mbere to sal waste kar diye na nyakibiri yo sora yangirije
फिकर मत कर वही गिरी चिवाजो पूरे दो महीने तू पिता मेज़ा वीरियो से करने आप गो मिपांग उफ्ते नहीं ये है कवायो अरसेक अगर तुम्हें किस कर लूँ तो अरे चुआ वासे ना मुझसे गुस्सा अच्छा ना अभी कून ना कोको शो शुआ ये किस थी? बुगसियों ने बिजु। एक और दे दूँ तो? असली वाली। अरे चिवाजो संबास। अरे रोको रोको रोको। वो मार्करी। पुलिस वालियों। मुगोरे भी करा करे कारों में पुलिस कोमे ही। इतनी चिरामुंब ना। टेंशन मत लो मैं हूँ ना। रुचिरी चिवाजो ना जख्म नहीं मैं आऊँ। तू यहाँ पे क्या कर रहे हो? मेरे को मेरे को रिचिया नो। हाँ। अब हो गई थी। हाँ। मोटोयंगी रिचे। हाँ दी। उबोनी तू फटा टैक्स। तू बताइए इसकी खटारा बाइक। उड़ाबिसी मोटो एक चिवाजो। मैं आपकी कार में चलूँ? ये गाड़ी ऑफिशियल है। इरा नी मोटो केवा ऑफिसियल ना घुमाई जेन मुफती नी मोटो का मुताह एक गाड़ी ऑफिशियल अरे हम बता रहे ना बुरे से मैडम आपने मैडम पर देखे ही गुते वाती न्यू कुकांबा गरिका से उतार दिया अब अजेंट्स वांच वाक जेंडा उतार अब जनिम दिखाई नहीं निप्जा अंगों का बजा अंजे नहीं देता क्या आपको मेरी मैं अवनी ही है कोई रखे ना प्राके ही मतो कया हुई मैंने पूछा गाड़ी ना कुप्ये को निरे का प्राचे ही मतो कया हुई मकुम्य अभी नू मुनाने कने कने अगर ये 2844 निवर मकुम्य अभी नू मुनाने कने कने तो फिर ये इरायो बरी यांडे पर हम निरे का इच्छिरा सेक जी मेश दोनों गाड़ियों को इज़ोमों तो कज़ों से मुझे मैडम गिफ्ट ना का सुसुगुरो किसकी है पता है आपको बाबू जी ने से मतो कुआरी हुए बहुत जल्द एमएलए बनने जा रहे हैं अजी कुमे वजू यू मुची सुपर को चेक करो बाबू जी से मतो का मुझे चेचिंग मैं समझ में नहीं आया क्या मैडम अरे ना बिल्कुल बने से मैडम विक्रम जीत बिष्ट को पता चल गया ना मुगवरी उचिन ना मुते विक्रम जी बिष्ट हां निवन ने से मतो का दिखाई देंगे क्या नाम बताए उबसे मुची विक्रम जीत बामगी तो विक्रम बिष्ट निवन ने से मतो का सुना तुमने उमेश उमेश वाकुंबिशा को कांडू ये को मजाम नोटिस जारी करो इच्छा जरूर मुचांडी काओ मुमुश्रे चिरेगु मामा वे उइंदा कांगवा जो मुगोरा रकोमे ये अरता मुकबोसे वकबाना जो ज़िराफ़त क्वा सेइज़ेड ज़िराफ़त क्वा मुदो कज़ाफ़ पश्कुरी निंची चान वोट मांगने आगे आफ किया दे दिया तुझे � क्या हुआ बे भैया नीची आरटीओ लेडी बुफानी मगे उसने गुलाम मुगरे बाजार न्यू मुंग पॉलिसी कैब जब्त करो इमोट का जाओ तो नीची आजी पश साला तेरे से कुछ भी बड़ा शाखा ने से बिजनेस सी आंच बक करता आज से कब जोंगा को नानुंगों में आकी चाओ कोई मुआमा करे कमिश्नर कानो काई मुगबर राजा शाओ ची ये गुन्या कुबा हुआ जीजा चाने ये चुबाई रोड काजा आपने तो आते ही सबकी लक्ष्मी बंद करवा अजय गोया में से कुदु कुरा कुमकाती शा ई आप औरतों की प्रॉब्लम क्या है असब गोरे नीचे चवासो मुजीरा वालो मोर्चा निकलवा लो उषा को कुरिंबा अगर खाना क्यों नहीं बना वा कगम से कुबरी वा उरी कुटेका कनो कान्या इबिनु रुकया ना गोबिकुरेवा कुछ खा लीजिए बाकी चो गोरे सोचे ड्यूटी पर खाती नहीं हो जे ना गोंजे दी कुकसिन्या कुबा वा कहीं पे भी खा लेते हैं ए जेता जरे राउंड ओ सेंदारजिया उबजांगु बजेमेरे नारजिया मिर्ची का है उमेश अभी सनमिंदिशा जाना नहीं री रे कल वो जो सुपर्स पकड़े ना तुमने देखूरी मत कजो से वापसे एजो सिफ़ुंगुरे कनो कान्या नीते जो कुछ आकोमिशना स्टेट ट्रांसपोर्ट को जाम कर सिरा मुद्दे का ना बुझे में हुई वो चाहते हैं कि सभी इस प्रांत में सुपर्स में ट्रैवल बड़ी फुस आयु कुमारी मुत्तरा जो ऐसा गोंबा को ना मुमा तो काया सुपा वो ना अपग्रेड थे कि नी मुद्दों का ने जब प्रोटेस्ट किया तो उरुम तो इन्होंने ने बीवी अकल लगा दी 40 लोग मारे गए सर कांड रवि सर ना वालों मिनोंगु ने बाहर उठ से गुप्फा मैंने उनकी पूरी बापा मुंगोंजी उम्र या बीस या कोई इच कोई तो तुम्हें पता चलता निबोर रेप से वो मत टेक करे इब्सो मेरा कुरे एमजीत के खिलाफ जिस किसी ने मुंडू ऐसा करा किसे कुगवाने ना विकलाम जी ये भाई मत टेक काकी जिंदगी का सवाल है सर अरे कुरा बीसा वातोरा जीवनात कोई सर और अपनी जिंदगी में जेनी तक उसी मब गांजे अपन उपगा बांधी दिया उरा न्यूम्बा मैं सिर्फ अपनी ड्यूटी कर रही हूँ जेनी कौन चिंगा नोजानी न्याकुबा kwa nibiri kwe njine kano kanya ari duty ya apna senior kao nchinga noza yonu kukuri chila mateje kwa yachu karmana wite yonu kato kukuri ye kal suba muje sari kisari na kubi yango zira mwoto kawafashe ezo zire kure zisuwele mumuhanda we muntanile kachaisha ndadja ab kia likke dun usha yako mzandika hi ab ap likkar bhi denge na ab gandibu zire kure persumen kabane nubu wa mzandika ha ha mugaruri yanu na michina fite
na commission ubwe nabwa mumenyera kana ramurenze bas madam karpe madam rano murugo ariko tuza aba bari mu rugo rumwe kandi barakunana twagi lodki re eh kwanye mu rupao aka karaza karamu yambi hey karamu yambira uyu kuvera babona aba babona ikigo nyine cyari cyamubona kigize guca kiramubona mata karna cutie mfata cyane Sheri mfata cyane uti madama ni hano wagishenzi aka karamubona andeje se dal ke pakad liya tha ya ki subgoba umuri waruvuyeho asa kunyambira iyi aravugisha ukuri light aga cutie ye urabona ibyatinde sasa mu gitondo kigoje kirimo kazi ikitegereza mu cyumba cy'umukobwa umukobwa ndagusohoka yabayo ase byagenze bite niki arahamagara apla time mat waste karwa gore kwangiriza umwanya wawe adi umukobwa namusubijeyo namukuye hano yasubiye iwabo pehle apna career banao mbere na mbere ugomba kwita kubikureba ufite igihe kirekire cyo kuzaja mu rukundo cyangwa se ugakunda uranyumve neza umukobwa bamutwaye anko umeze ute abwo ari nabi bimeze bite musore rijage usigara byukira kugihe uhe discipline dekar bahut khush nabona waragize discipline pe wararezwe tumhe aur koi nawo ni munu wari kugushobora kereka avini uyu mugore rwose akera snacks zawe anti yambaye ngo nzikuzanire ndakwinginze vayo tujane bindu byakomeye abe ye police wale yahan kya kar rahe hain kya police wale hano lady officer hai na usne case file kiya aur warrant bhi issue kar diya hamare khilaf ram office wo mugore bazanye ni uruko tugwanya lekin agar aapke khilaf file ban gayi to ari chero ko bari kudushira nya kuba wa turi mu bibazo Ramjit bhaiya aravuga ishukuri lady officer ko sirf aur sirf ikintu cyambere tugomba kwitaho nuramugore uramugore mu police uyataye umutwe niki bamusubije wabo uyara byumva ku ropisto byiza ngomba kugenda kano kanya chalejaye kweri kutaguma numusi wose ngomba kugeza izi mapuro adi zira chachaji adi mugeze kumuhana ugari ya moshi chalo sawa sori yarakaye ntabwo ari kuvuga niki bamusubije yo umukunzi we witondura sobanukirwa ni ijambo kurindi kandi kigiye kirakubita mwamaze kubimenya filime ngora zatinze bageze kumuhano gari ya moshi sori nakuvuga ye karungu kya socha raha di komo nahunga banyemese bite musori nacho modoka zaji mugaba fashe pisto bagomba kwita kuri uyu mugore ari kubabongamira bapayo Yuma kawa tukwa mwenye na umugome Garaza na koma anga Injira Aye beche Ichara Kumu umukona na umu ima Namaste Nabasuhuji Mjit best Vikiramu jit best Supers Guturuka muni supers Aye Mimoto kaza supers Kya lengi ap? Chai, coffee Nakuza nile ka chai, kawa Jo bhi achi milti ho, manga dijiye Sawa मैं चलता सवारी करनी चाहिए मैं भी आ रहा हूं आपके साथ अरे को तुरी बुझाने वो वो कुबेरी ची अपनी अकेली है यहां तो रहे हम अपनी आगु में वो इन्हीं ने अकेली ये आगु में वो इन्हीं ने बंद थोड़ी है ना अगर इच्छा तो चांज हुआ क्या है आदि जागें से भी थे आदि लाइफ बर्बाद कर दिया उस औरत ने बुरा मुकरा इंग्लिश उसमें अब गांजे की चीज की कदर नहीं उनको हम पतंगा उनका चीरो पीते पहले भाई से अलग कर दिया मुझे Mbere na mbere manje kunanukanya n'umuvandimwe wanje to nokar banadiya muje ubu ndaragenda mpatanga umukozi
यह पता चला अच्छी मैंने कुमेंजा को गुंडा निची पसंद है यही सियो इरिजा निची इवावो दिल की बुरी है वो चाचा जी पूरा मुगरे नु मुगोमे ना मुतिमा पिचे ये होता है जब बोंडी भी निप्सो भी बा यूसा न्यू मुगरे मुबी वाहु बुत्से कबिस दो ना चीनी चिबो कितारीच हे तो मैं आप वैसे मामा क्या कर सकता हूँ नीचे ना गुकोरेरा अपनी सुपर्स बचाने के लिए कुछ जरांगो ना बारी मोटो कसान जिसना सुपर्स फॉलो कीजिए कुरी किसम मते जेको कीजिए वो इशुरी मिसोरो ये सुपर्स नहीं पकड़ेंगे मोटो कसान ना पोजिशन के रागु फट को नीप्जो गुसा विरोरोशे नहीं अगली बार के लिए है ये सुपर्स इवे नीप्जो आकोरा कुके रागु मिते जोंगे रागु बाउना हज़ाज़ा मैं नहीं छोड़ सकती ariko zira modoka nabo nibuzira kure utari wishura imisoro namande nibiki byose ah mbego ma takriban mumna kibirishize pele mere driver ne 5 ari modoka mfite umushoferi itwara abantu binyanga mugayo mu muhanda bakabura o gari aaj bhi chal rahi hai kandi yo modoka ma iracyagenda mu muhanda madamu we tangira kumutera ubwo basasa आजी दो साल पहले तुम्हें मेरे पास उमुवांडी में वाओ ने वाकुन हो रही है हो ना अब गो अरे अभिनी उरानियम वनेजा वी बुगंग में गुटा लुकने जेनु उमुवांडी में वाओ मेरे पे खड़े हो सको ये पोस्ट का ये कुआगरा कुमागुरु यावे हुमो गबों पर रखना चाहती थी ना वे उकचिरा उरुगो ने चु अभिनी आपकी फोरिजा वो तुमसे काम करवा के तुम्हें नौकर नहीं बनाना चाहती ना अब गरी कुकु पता गुमुकोसी arimo nagerageza ngarebe niba waba umugabo uranyumva neza usine natasha ko dur nahi kiya na nubwo natasha ya mwohereje wabo balki bhej diya hai taki tum dono ek ho sako ya mwohereje kure kugira ngo muzabane ari kugwa mahigwe are isiliye tum mujhe bulaya wa usima mari ansab ze ngonzi hano wo natasha ki pata se yipuza ga yuko tuje kuvugana na siwa natasha uska hath mangna chahta bagategura ibijanye n'ubukwe bwanyu ye tumare musora rabzumba nabwo natasha bamwohereje kure yawe ahubwo yipuzaga yuko nzahano kugira ngo turebe ubuto twaganira kubukwe bwawe na natasha ari we niki ari sikiye uste apne pita ki zameen ni nayo mbambu yagurishije ubutaka bwe ye ghar lesa kugira ngo arebe niba yakugurira inzu arebe niba wakwitwa umugabo mugura ari hano कितने पैसे लेकर मानेंगे आप उन्होंने से उशाकंग है मदाम हुए मगी रंगवांगा मैं मान जाऊंगी आपको खरीद पूरे को करा कैसा कुमुरा ये पूरा शहर जानता है मुनासिर मुरी मगर अभी इसी का इलेक्शन मैं जीतने यू मार का गोमा कुम्मी वजी चे मैं करूं वो यू मुझी कि मैं एक आरटीओ की मामू इबासे को निचे अब अनुवाते चेरे सा तो जरा सोचिए क्या सोचेंगे मेरे बारा मुझसे मैंने को उम्मोफिसिये मुतोया चाने उम्मुगोरे yaburi wirengero yapfuye yaraguruk main apne pure department se kehti hu ki ab iteka abongorana nabo ni duty bunda kubabwira ngo nibazigere bagira ubwoba mu kazi tune pata chala ki main tham ibaz bamenye kuba nayo ubwoba nanje ngabugira to wo kya sochenge mere ikibandi ngaba kikigorye ha munda kabandi gun mujuri isambo bolti kam hai abgo vuga byinshi pe yena ariko ibikogo uzabibona to bahut zyada bhul jati hai warenjeri kisi se kehti nahi hai isliye koi nahi sun raha ibyo ni byugomba kumenya umusore yamenye ukuri amenye kuri amugora tamwanga nubwo duciritse wa musore we kamari hado ariko amafaranga menshi yizigamira baragukorera tumhe pata hai adi adi urabizi jab maine usse pucha कितने साल तुमने nigeze kubaza avini imbambu atabzara umwana kandi ubona amaze imyaka 2 ari kumwe na mukuru wawe bacha plan kyun nahi kiya to pata hai usne wabuz ko yansubije adi hai na mera bhai yaramge ngo adi nu umwana wanje mama we doro musore ngara suze ubwenge inyuma mura mukazi we amukunda kubi musore atangira kwibuka Namaste. Nabasuje. Mugira umunsi mwiza. Amusiga mu biro. Zindagi barbad nahi. Nabwo ari kwangiriza ubuzima bwawe musore. Ha. Samahari zaruri hi. Ari marareba niba wagira ahazaza heza. Adi. Ab to use samajhne ki koshish karo. Gera kesa kumwumva. Wumbi byari gukora.
ntabwo ari kwifuriza habi arakwifuriza heza oh madam we madam iki we jo aap chahte nakubwiye ngo ibyo uri gushaka ndibishoboka emele banna mera sapna hai inzozi zanje zigomba kuba ukuri nahi wa to main mar jaunga napfa zitabaye ukuri rero wa mugore we ye case file ho kar rahe zagushira ibire ngo mpaka ndaba aap chahti hain ki main mar jaun muri make wifuza ko mpfa chakumba takunda sha kura imbunda mari jata sawa ngore kabibe noneho tume apne aap ko hi goli mar le ngore kanirase kichiga botwara chimenye mugore ari hano kira rota kira chechika manga tipu tipu मेरे खुद को गोली मार लेने से क्या ये दुनिया सुधर जाएगी इसी साबन सीजन ही नमक कम हुए नहीं भैया वो ये मुफांदी धामली शंघाई बन जाएगा इधर मुनि सीज दवाई मुनि शंघाई निनीरस नहीं भैया वो ये मुफांदी एआरटीओ लेडी को नोबेल प्राइज वो ये मुपर इसी से बाजार में रेसिकी कोम्बे चानो बेरी निनीरस नहीं ना भैया वो ये मुफांदी mutunge imbunda ako kany bakira ati urukora iki hano chacha jine muche bataye ki angwe ryambiye bamushira ku ruhande yo bayo bayo keep watching don't miss you miss out you miss out njite ga tipu none se uyu mugore napfa tipu ninduraza gutsinda uvuze ngwiki तोटके किया बाबू साहब निंदुरा चींदा यही कुत्ते की मौत मार इंबुरा मुमारियागा सिंबेरे आंचे इंचींजी इनाया कजी निंदुरी बुचींदे निंदा मुकमुराशे उम्बंगरा तो कसास मरा मुकसी विची उमुनु तो कौन जीतेगा टीपु कुएं तमरा मुकसी वे इंचींजी तोर मुशिया क्या बता तावे तो तो आजादाउन Mukabasha down jahas sambateya kwita muri mukazi we ngo ni chinzi twibye mukoreye mijyango yadushizeho mijyango yadushizeho don't miss you miss out you miss out muta subwo mugaswalo return back again go yewe yewe uyavayo keso datko tune gali diye uram gore uvumye Makaka! Makaka! Uramugore umaze kuvuma mukanya gato. Ni majesi. Ni mama kurinje.
Uche muri slow motion is uri kugenda kwa kundi roranti cyo cyo ko ndije kuva mu kiru.